njye nararahiyeho kubeshya napfa. Ya George Towoi Scandarion ni certificate igaragaza ko iyi filime yemerewe kuba yakorwa na Rock, niyo mpamvu nanjye mbereka certificate. Bagavuga ngo ese Rock ngo ufite certificate du certificate yo mu Bihinde dore ngiye hara hejuru mugende handitse ngo Rock Entertainment yemerewe gusobanura iyi filime ndetse ikayibaha mu Kinyarwanda kuko abandi bose bayikoze n'abazayikora bababeshye. Uyu niwe Kamara, uyu niwe Miseke igoroye, niwe wayikora neza. Niko muri la certificate yaranditse nonese ngiye mbeshye aho kubeshya napfa, hari ubwo mpfuye bivuze ngo ntago nababeshye. Iyo mwumvishe nseka rero mujye mumenya ko nta kindi kiba sinsetsa. Ndabakunze se eh, ndanabakunda, ndanabakunda. Ayanyumva nyakenyereyeho tayari, niyo mpamvu wumva ibyishimo ari byose. Ubu niyo mwasohoka nakora tu ya nuko dutangiye filime yacu bimeze biti ya. Ya nuko dutangiye filime yacu DJ zamura filime kugira abantu batazavuga ngo kandi rokarabesha ntago ndi babana bababesha habi na gato nje ndi byose abandi ni ibyombo byose. Sukoze ibiki DJ? DJ ukoze ibiki? Uri gutinza abantu, abantu baba bafite akazi kenshi, bafite ibintu byinshi byo kujya gukora, suka batinze sibyo? Arafana ubwa mbere n'ubwa nyuma nkubabariye, nubwa mbere nubwa nyuma ibicupa bya nguvu mu ntoki imbere y'abakiriya uraho urasamye nkawe koko harafati rwose. Kibazo ndakwirukana bano bakiriya mande kuvugira nubundi nibo bakugarura, nibo bakugarura bakuneza. Iyo dutangiye filime yacu gutya bimeze bite? Iyo filime yacu nuko tuyitangiye Digital Arts Distribution magambo daraduni bahari yumkigodme na hanu heza mu misozi yameze nka paradizo ndetse ni kure cyane ahantu haba kavuyo k'abantu n'urusaku rw'amamodoka n'ahantu abantu baba higa amafaranga ndetse n'ahantu abantu babonye mu Buhinde ko akwiye kujya ama university cyangwa se akajya amashuri y'abanyeshuri n'ahantu hari ibigo by'abakire aho abanyeshuri baza babana b'abakire, abo bakire bahaza n'abana kwiga bafite inganda bafite imirima. Buri mwana wiga kuri ibyo bigo biri muri ako gace ubusanga ababyeyi bazamuraga amafaranga. Hari ikigo cyitwa Rajputi, nicyo gikunze kuba icya mbere, ni ikigo gikunze kuba icya mbere, habe mu masomo habe no muri siporo. Hari ikindi cyitwa Queen's Junior College kigamo abakobwa nabo baba ba mbere. Abahungu biga ku bigo bituye hafi aho baserishijwe n'abakobwa biga muri Queen's College. Harahitwa Marlodi, niko gasantire k'ibyo bigo. Ako gasantire ni kusangamo amaduka, ubukantine gusa. Nanone hari ikigo cy'abatindi cy'abanya cyitwa Model School. Abahungu baho bazwiho gutsindwa mu masomo, bazwiho imico mibi, kunywa amatabi. Iyo ibizami byegereje icyo kigo ni ikigo gitandukanye n'ibindi bigo. Icyo kigo cy'abakene cyitwa Model School ikintu kiba kirota abanyeshuri bahiga babarota kuzaterita abakobwa biga muri Queen's College. Gusa buri mwaka ibizami birangiye ngo haba irushanwa rya siporo, aho usanga abanyeshuri bose bahatana cyane kugira ngo barebe ko abatsinze ibizamini ndetse no mu byerekeranye n'imikino batsinda. Ndagira ngukurikire filime nuko dutangiye filime yacu. Iyi mikino yegereje abanyeshuri bari muri siporo, abakaraga ifiriti bayikaraga bagira ngo bari kuzaba mbere muri siporo. Katururi uretse shyiramo shaneza amerezi yo span ikari ryaratani rimeze gute? Arabona gato ngo rirangire. Ok, nimurangiza mu ryoherereza iratani ni umusaza mereza 13 uwo mukobwa wanjye ni umusaza ukora amagare yitwa Karidinari. Umva papa, aratani chonzi cyo ni champion ku kigo cyacu. Tuvuye ratugaruke muri kaga santere batubwira wa musaza ya jano. Umva gira vuba, abahungu baragutegereje yego papa. Shakur tu umwarimu w'imibare muri cya kigo bita Model Model School. Ni ikigo cyiga batindi ndetse ngo ni n'abaswa cyane. Urabona uyu mugabo nubwo ari coach, ubu imyiteguro niyo yegereje. Umva Dube, Dube producer ugira gutya muzehe afite agakantine hakunamo amafaranga, uraza gusobanukirwa ubwo ari njye ndabizi. Ako kanya hari abana baje ngo bambaye ipira ndetse Rajputi
Umba basore bagiye kuba amata mu yonwe vuba tugende na basore biga muri Rajput ni kigo cy'abakire kiri hafi hano yape ukimagaze nacyo mukora apne muze kugitanya gutoza basore biga mu kigo cya model school ya ye mukande kaya cyangwa igitekerezo cyo kuwangana natwe wagikuyeho wabonye tukurenzura ya manika kini cha kigo cy'abakire ari kubwira umusaza utoza ikigo cy'abatindi bazana amata kurino abana banwe ngiye kubara gatandatu bemo maza amata rimwe kabiri abara gatandatu barangije amata umusaza nawe atoza ikigo cy'abatindi ni ikigo cy'abakene gituye hafi hano umva umwana wese urabona yahangana akaba champion akaba uwa mbere iki ni ikigo cy'abakire cyitwa Rajputi hari ibigo by'abakire ariko ngo harimo akago k'abatindi kitwa model school urabona bari abantu muri model umwaka ushize batsinze irushanwa n'uyu mwaka ari butsinde abana bacu rega mu kigo cyacu cy'abakene tujye twemera umwana w'umutindi iteka ahora atinda inyuma uwo ni umugani wa kinyarwanda nimba ikigo cyacu ari icy'abatindi bari abana bakire bazahora badutsinze umva nk'u Rwanda rwaramutse rutsinze egizame rwitwa Sanju naza nkabaha icyo kurya kiryoshye tugaruke mu biro bya principal muri iryo juru abaje kwiba ibizamini muri cya kigo bita modeli Sanje mana none nabonye amanota abiri reka mite mpindura nuzuza ijana ku ijana hari ibigoryi byaje kwiba amanota mu biro bya diregiteri bihindura amanota bifite ukuntu biza byakosoye amanota yabyo bigafata nk'aho byabonye amanota abiri ku ijana bigahita bishyiramo nka 60% ku ijana bakiraho zamaraza zamu uko yitace zamu ninde ruvano zamu nibirara byaje kwiba amanota n'ibinyeshuri zamu biramunigabira nakubita bicaho zamu uko yitace uri ukorana na Jado kanjo Arafat Maksud Raki Sanju bimeze bite American bimeze bite ibisamba mbihagarike Sanje cyo Arafati naraki bacaho byose ni ibirara bya byaje guhindura amanota uyikuri bahano bakoraga iki bahinduraga amanota yasotse sasu yaje hakurino byageze gute byose bimeze sawa ratani yaneje papa ko nari nagiye kwiba amanota ya sasu yari umufashe ni mukuru uyu ni Sanju papa amenye ibyabaye yanyica ni wa musore twabonye witwa Sanju yari yajyanye na Rufati yajyanye na Raki poromoka bagiye guhindura amanota kumbi tugaruke hakurino nanone nabeshye onkiri wanjye aramurari kugira ngo ndinde Sanju sinzi impamvu mbeshya kugira ngo ndinde Sanju ariko mba numva nakora buri kimwe ku bwa Sanju dore Sanju ni umuturanyi w'aka gakobwa muraho mubyeyi muraho ni Kaderine nanone sinzi ese Sanju ayiyumvamo gute ibyiyumviro byo kuri njye sinzi do mu gitondo kiga muri cya kigo ariko cyo ni igisinzi iyo kibonye muzee papa wacu aciyeho gikora siporo muzee yarenga reka ngiye ntago ndindushye amanota yanjye wayahinduye yego musaza niba utahinduye amanota yanjye n'intsindwa niwe uzaba wabitinda n'igiye kwibira amanota ntabwo wishimire ko ntabibwiye papa uyu ni mukuru we umva njye nta muntu ntinya uri mukuru we ni ikintu cya kigo cy'abatindi twumvishe ntabwo gihora kinatsindwa mu bintu byose ese kuki uba wumva watsinda utakoze ntabwo uzi icyo bita agaciro icyo ari cyo none agaciro niwo kazi bivuze ngo uri Gandhi cyangwa uri Sarojini na Yidu uyu nguyu ngo aba yumva yatsinda atakoze kumuha icyuma ni uruzingo yirirwa mu matabi n'amayoga ni Sanju nta kino gihe papa yari akiri umusore ni abavandimwe abiri ni Sanju na Ratani papa yakurushaga ibaba iyi arubumu muyikwiye bana ba uyu ni muzehe wabo ni cya Sanju cyo nta kintu gikora ni ukwiba amanota yo ku ishuri hano hari muri 35 icyo ni igihe nibwo ikigo cyacu cya model school cyatsinze kiriya kigo bita Rajputi cy'abakire inshuti zanjye nkimara gutsinda zantahanye zinteruye ku rutugu nta muntu uzabyibuka mu batuye muri no karitsiye ejo hazabirushanwa ry'amagare mwana wanjye na Ratani amaso yose araguhanze niwe ugomba gutsinda kumbe bakiri hano mu gitondo iyo irushanwa ryabaga riri bube n'injoro abafana bararaga basakuza ni bande bazatsinda Rajputi abana bararaga bafana b'abafana bisiga amarange iyo irushanwa buri buce ngo ribe barwa rutabura
bagicumbi baraho nabo basamye bogeza baksere none se ngo beshi baruvuyanga none ryarushanwa muza amashuri ryongeye ryaje ubona aksere ni rugangura ni ruki icyonzi cyangwa ngufu nta kindi muziho rugangura rushanwa ryaratangiye ibigo byahuye ikigo ry'irushanwa ritangiye kitakirwaza ewana ndavunitse ariko uyu mwanya wari uwanjye igikombe n'umudari byari ibyanjye papa ndavunitse menya abana ndoza amarozi wowe aba mu bintu by'imikino urabizi mwana wafata ndakuzi buri gihe kuvuga ngo rikuba uwa mbere irushanwa rirakomeje ibigo biri guhatana ikigo ry'ikibagirwa ko cyavunitse ndabafana nayo nibagiye ko navunitse bandoza irushanwa rirakomeje katurore Laputi ikomeje kuba iya mbere nanone Shinkara akomeje kuba uwa mbere umukurikiye ni Ratani rari ni Ratani ese nanone Rajputi ishuri rya Rajputi ryaba rigiye kongera kuba irya mbere Model School ku mwanya wa gatatu Model School ni rya shuri ry'abatindu yaza mu bafana ewana bandoze ubundi uza amaroza aba muri iyi mikino abaye atarimo nakabaye number one arabisha nanone bagiye ku mukino wo guherekanya uduti ibigo by'inoha muri karitsiye irushanwa ry'abagari rimbanije Rajputi College iri rikurikiye ni Xavier School nanone abana barahatanye cyane barakwereka rya shuri ry'abatindi usangaga nanone ritinda inyuma umugani wa kinyarwanda uragira uti umwana w'umutindi iteka uratinda inyuma ntabwo ari njye wawuciye nanone Ratani abaye uwa mbere nubwo ari umwana wo mu batindi aba uwa mbere ishuri ryabo ni iry'abakene ewana uriya mwana akabaye uwa mbere muze wabonye umwana wawe ramurariwe muze yitwa ramurari nanone irushanwa ryo kwirukanka metero ijana munasimbuka riratangiye umwana ni umuhanga cyane aba uwa mbere gusaba ko irushanwa ry'ibintu byinshi gusimbuka guherekanya uduti kwirukanka musimbuka ndetse hakazamo n'amagare ewana garapfurera ari mu kazi kiba cyaje gufana ukurikije abatsinze cyane hano uwa mbere araza kugaragarira muri buze gutsinda ku byerekeranye n'amarushanwa yo ku igare mbega kamaramaka ni irushanwa ryo ku igare barakwereka umwana Ratani papa we Ramurari yazaga ku igare uru narwo ruvuyereka njye kumuha amahirwe n'imyisha musaza muvandi ubundi mwana uduhagarare imana nijye umutoza dore ukuntu gikubita amagare y'abandi migeri ni urusinzi katurori irushanwa ryaratangiye bagiye kwiruka ibirometero 50 bagenda ku magare katurori bimeze bite irushanwa riratangira uri buze kugeraho twateguye akanagaruka ari uwa mbere amarushanwa aratangira basohoka muri sitade bajya mu misozi bazenguruke bagaruke muri sitade bageraga muri karitsiye abana barafana ewana areruya nawe arimo harya bacyita areruya nde sinkibuka irindi zina areruya nawe arimo ni irushanwa ry'ibigo katurori irushanwa riratangiye ni ukutuzanye filime yacu harakagicumbi dukurikije irushanwa uko rimeze barakwereka abana barazamutse akase uwa mbere akase n'undi umukurikiye nawe aramukase abona igicumbi nikavuga katurori abo ni abanyamakuru hakurino uru nguru rwo ni urusinzi bageze mu misozi ya Baramura irushanwa rirarimbanije ni ibigo kuko wumva ibigo biba bihatanye bavuga ati kiriya kigo rero mwana ubundi iyo twakinnye iba ari match itikoraho inahumura iba ari nka Rayon na Ntuza na APR byakinnye iba ari deribi niko mu byita harya gise ntabwo mba mbyibuka rwa gise rugero umbwe ntabwo mba mbizi neza katuri barakwereka mbere bagombaga kuruhukira bagafata amazi yo kunywa nta kuruhuka ari ukubafata amazi mukomeza irushanwa abajya mureba turu di Rwanda murabizi ituru y'u Rwanda uwa mbere ni Andrews uwa gatatu ni Shinkari Mariotaro muri Rajputi aho uwa kane rero ni Model School ni Ratani rari Sharuma uwo ni Grand Frere ni njye umutoza cya kigo kikabeshya katururi ni uko dutangiye filime yacu baragiye bazenguruka mu misozi ngo ni ukuzenguruka mu misozi mukagaruka no muri ya stade mukongera mukazenguruka abantu banyuzemo ijisho bareba bimeze bite uwa mbere arasigara iyo rukomeye abadashoboye murasigara abashoboye tugakomeza urugendo katurore niyo mpamvu usanga ari uwo bita byose abandi ari ibyombo byose bagarutse muri stade uwa mbere ni Xavier akurikiwe n'ishuri bita Lawrence St Peters irakurikiye abakurikiye ni Rajputi bagiye kuzenguruka stade inshuro eshanu nanone Lawrence ni iki
ushoboye muri kano kanya ni kigo bita Central Lawrence abanyeshuri ba Central Lawrence bagafana Shikari Mari Water kugerageza kuba yaba depansa wo muri la Djibouti bimeze bite nanone arenze St Peter's aturi abari gufana uko Shikari depansa harundi mwana muri nyuma muri Model School naho muri nyuma ni Ratani Lale nanone asigaye turimwe kugira ngo barangize amatura atatu mwana na depansa ni babiri ishuri ry'abakire rya mbere ni ishuri ry'abakene bita Model School katurari mwana ukajya ku depansa uwo mu ishuri ry'abakire akamwitambika na Djibouti kitambika Model School akamwitambika umwana afite umuvuduko ariko bari kumwitambika mwana wanjye mu depansa biranga mu depansa ashyiramo fitensi z'amazi ashyiramo fitensi z'amazi ara mu depansa ara mu depansa amwereka ikirayi icyo gikora mu ishuri ry'abakene mwana wanjye mwereka ikijumba icyo gikora mwereka umureti icyo ukora uwo mureti nawe ashyiramo fitensi ashyiramo iz'amazi bimeze bite mu depansa ntabwo ucaho dore garamucaho ariya magara agira fitensi yashyizemo iz'amazi uwo muri na Djibouti muco ni ishuri ry'abakire nawe bararizi ca kuri Model School ni ishuri ry'abatindi umwana ngo w'umutindi utenda iteka uratinda inyuma niko bavuga dore ngo nanone aratinda inyuma bakamutanga dore ngo aratinda inyuma umwana w'umutindi bakamutanga na Djibouti ishuri ry'abakire iryo ryabaye irya mbere papa yarababaye uruza kureba papa nyine uru ni urwana rwa bucura mu rugo muzerwara muhombere rwahombeye igihugu n'ababyeyi ubundi hari umwana ubona ukabona yahombeye igihugu n'ababyeyi usesekeye umwana mwereke ko ntari bigusa umwana ntabwo yishimye habuze gato ngo atsindira murari yagombaga gutsindira murari habuze gato umva dube hari ikintu kimwe nizera ni muzehe iteka utsinda aba ari indwanya aba yabikoreye iryo jambo muzehe yavuze iteka utsinda yaba yibye yaba yanyuze mu yihe kata iteka utsinda ngo aba yabikoreye bakise Georgita wo hisikandari ndababwira iryo jambo icyo risobanuye filime irangiye bimeze bite muzengo yizira ijambo rimwe amirihani cyangwa se amerikani namugaruye ayesha jurika muraza kumubona ni umukobwa dipaka tijol pujabedi bose ndababereka nimwitonda mugacisha make ndababereka ariko ni mukomeza gusakuza ndabihorera mamike yagarutse yitwara atanu uriya tubonye batsinda ku igare muzehe aravuze ati buriya nubwo umwana wanjye ashoboye bamutsinze iteka utsinda aba yabikoreye abari indwanyi ariwe uzumva uriya yaratwibye yatwibye amajwi yagize atya na gutya mu irushanwa runaka no kubibana by'aba yabikoreye ni uburwanyi tu muzehe nicyo avuga ati buriya iteka uwitwa uwa mbere abarenze mu yandi magambo uwitwa byose aba bikwiye ese mbabeshye ntabwo nabeshya abo ni abakageze mu ruhare nuko dutangiye Rock Entertainment nihuza amajwi n'amashusho by'ubwenge nk'ibi ukeneye kwamamaza iduka runaka cyangwa ibyo ukora ibyo ari byo byose uhamagara Rock Entertainment kuri nimero yanjye uhamagara Rock kuko niwe byose publicite tukajya tuyibanza kuri filime ndetse video yitu nayifite turaza tukayigukamerera byihuse dufite ibikoresho ese mbabeshye turi byose tugaruke hakunino Rajput School sirf unki shiksha ke liye mashhoor hai Rajput School ishuri ryacu ntago rizwi mu kugira amanota menshi mu gutsindisha gusa fark sirf itna hai ahubwo ishuri ryacu rirenze mu bintu bigiye bitandukanye niyo mpamvu jirka kabut hai twigisha abana bacu kuyobora mu bintu byose no muri sport iriya ngabo mubona ari nk'igikombe niyo twahawe n'abanyeshuri bacu bivuze ngo iri shuri ry'abakire bibe mu masomo bibe muri sport ry'abagari iyoboye uyu mwaka tugiye guhitamo kapiteni uzayobora uyu mwaka tumushinga inshingano zo kongera gutsindira ingabo kapiteni tumugize Shenkari Marihotara Shenkari Marihotara avayo ku magare ararinze ameze nka cya haleluya ndakeka n'igihembo cya gatatu uzagitsinda ukizane tugwaye izo nshingano iyo niyo kapiteni uyu niwe koci w'ikigo katururi abasa ni abahe bahungu bafite umutima ukomeye ni Djibouti Djibouti ntitwikoraho abayobozi ni bande ni Djibouti turanahumura ntabwo bikoraho tugaruke hakuri no kubatsinzwe rwa rundi iyo bigeze mu kurya ruba rufite apeti widi buri itera apeti dududu rurarya cyane nta kintu rwakoze sanju yego papa ibizamini amanota yasohotse oya ntago arasohoka 15 din pahele aya
ninjoro ijoro rya yese nasanze munsi y'umusego yari harimo amanota ufite ukuntu ugenda rukeba amanota rukayashyira munsi y'umusego nta nubwo ujya wicuza kuba watsinzwe ariko nta kintu kimushoboye ntago uhe agaciro abandi bane batsinzwe ntibaryama ariko we dore uri kumirumira ibiryo urya wagira ngo ruba rwatsinzwe rukarya kurusha abandi rurarwariye widi rurababara muze uranyuriye mani ku ipura yawe mani gura igura desa musaza genda nagiye umusa rurivumbura mu kirake kigenda n'igisonza kiragaruka mu rugo rwanjye namara kurya akantu yabuzaho yizimiriza ona jay tugaruke kuri rwa rugo rw'abaturanyi muze n'umukobwa we umukobwa we Adeline ese kuki ugendana na bariya abahungu nta bakobwa mugira n'abakobwa baba bavuga ubusa noneho abahungu nabo bavuga ibintu by'ubwenge bari abahungu mugendana bavuga amagambo mabi baba bavuga silenge bavuga ngo sushona suyo kandi bari abahungu mugendana nabo bavuga ibintu by'ubwenge wa mukobwa kirakirimi muraho mwanije ikinyamakuru sasi bamwirukanye iwabo arashonje yanyweye urumogi arashonje ni sanju yaje umva mperezi yo kofi yanjye utanyiba ndakuzi ufate n'ikinyamakuru kamuze wabonye ndi gisambo zani yo kofi yanjye ndabazi yo taki yabafashe muze urwana naga rwizera nubwo ari inshuti y'umukobwa we ni rwa sanju iwabo barwirukanye rutariye ruzano nako rwivumbuye rwanze kurya ngo rwereke umusaza ko rukaze ruza gusaba icyo kurya mu baturanyi rwari abaturanyi barya rukamira amazi muze ibiryo biramukora umusore ari gusoma ikinyamakuru igeze nk'ahazi papa tumuye ibiryo kihorere umukobwa ni inshuti ye muze yajya kunywa amazi sista banyimye ibiryo mu rugo uyu mukobwa baraziranye neza ku buryo atari wa mukobwa yakwiyemeraho abamuzi neza papa ndaje fata ibiryo ariko shyiraho n'umucuzi shyiraho igiporezo twirire akagira gutya kaza no kurya bamufashe yibamanuti yo banga kwarya bamucyuri yarivumbura akaza gusangira nande nibindi birara bibiri arafatika boy na rake poromoka kagakobwa na gashuti kabo ka Deline kakabazanira n'icyo kunywa gatan jibere garakera tani yego papa mwana wanjye nakuguriye agakote gashya eh purana ko matpena jibere uyu munsi uraza kwakira igembo cy'umunyeshuri mwiza be mwana wa fatana kari jado poshi uze kugakenyeriraho papa kunda uyu mwana aratanira tani mwirushanwa mu rushanwa bari umuhanga mwishura bari umuhanga ariko rura rwo n'urugo rigirwe rwa runwa matabi rwaramunaniye dore nguru gakote bakugure ni keza moje bajas bajai ratani wangurije 50 kitabe ni urashaka gura ibitabo urayani nahi urayama nago yama uya ntayo ngo kirarakara wabonye naye ko bamugurira ikote rishya bakamuhana Jean de Poche njye nta kintu bama naragowe buri munsi bimbo njye papa nta kintu ama reba inkweto yampengamiyeho imeze nk'iyo muri sansiyo wirirwa uhiga akazi ajya ku depozi ikamuhengamiraho nta kazi abona nzakora iki sanju ukeneye amafaranga nkugurize na gakobwa bigana kitwa Adeline ufite amafaranga angurije nka 40 cyangwa 50 wabo nkoreye umuti umusa nuko kiba kivuga kubera n'ibitabo wabo nkoreye umuti umusa kandi ahubwo ni umugejuro kigurye ufatirana umukobwa bitewe no kubona gufitiye amaranga mutima umugati asize arawufata kanwukenyerereho Na none umuhati wa coach wacu uramurari ntago ari ugupfa ubusa ikigo cyacu cyabaye icya kabiri ndetse baramushimira mu irushanwa ry'amagare bashimira uwabaye uwa kabiri iki kigo nubwo ari icy'abakene kiba cyagerageje kuko ababarusha gusa ni ikigo cy'abakire barenze aricyo rajiputi yogarapfurere bemeza umusa kiracyo cyabaye igifana cyemeye kuba igifana uyu mwaka wa nyuma ratani byibura uyu mwaka uzatubera uwa mbere nzagerageza uko nshoboye ni ratani bamuha amashyini bagenzi be ni ikigo cy'abana b'abakene barakwereka ibyo byarangiraga abana bamaze kwiga bazaga muri kasiporo ni cya kigo cy'abakene bacyita ngo ni model school model school ndabyita uko mbishaka ndacyita icyo tu modo abana bazaga kwitoza bimeze bite
bazaga mu myitozo barebe ko byibura umwaka utaha nubwo imyaka batsinzwe utabazazana igikombe. Bare zabo zikoze mu biti, izibigo by'abaturanyi by'abakire ni bare zikoze mu byuma. Iki nicyo kigo cy'abakene cyari kiri muri ikaritsi, ibindi bigo ngo ni iby'abakire batanikoraho banahumura. Ahandi usanga ngo kino kigo kigaho umwana wa Rocky, none se mbizire nimba byaraciyemo abana banjye akaba ariho biga, ntago nabizira. Umurara yabona bari muri sport gakwepa, Rocky promoka gakwepa, narafata gakwepa tujye kurya akantu, na yakarashika derini gakwepa twirira akantu, dubaje kurya akantu turya akantu. Mwana umusa hizo wizi sha mwana ahubwo bakajya guhana imirongo nk'abaraperi, bo bigize abaraperi b'ikigo, bigize abaraperi b'ikigo, yo niga yo yo yo, bo bigize abaraperi n'abahanzi b'ikigo, nta mwanya bafite wo kwiga. Ni ibirara bine byigize ibihanzi by'ikigo, nge twe dukora hip hop mwana, hip hop niza dutunga. Kumbe dore cya kigo cy'abakire, baba bafite abakoci batoza buri kanya, bari muri sport, bari muri gym bakora ibaba, bareba ko baza ba mbere bakora igihaha. Mu gihe kiriya kigo cy'abakene bameze nk'abatazi icyo bashaka, ngo kiriya kigo cy'abakene ng'abana bahiganga indoto babaga bafite ngo ni ugutereta ikigo cy'abana b'abakire. Wumva izo ndoto ukuntu ari amafuti, bana mwiga mu bigo muzi ko iwanyu batihaye, umva indoto uma mufite. Uyu watwara igare kubera urumogi akanarihagaraho yiwana, mwambonye se? Ujya abandi batwara igare ari siporo bazi icyo bashaka, bari gukora ikihaha, bano batwara igare bameze nk'abari muri pikiniki baje kwishimisha. We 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 nawe n'ururara ikisi ikisi nawe niga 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 yo jemba nariye n'akantu kanjuri aya bariyeri akantu, tumureke mwambonye se, twibundi dukora umuti uriyemera katurore bimeze bite babanywe urumogi nimba ari ndenge w'igisenyi uruba ndenge burarya akantu we na babu. Sibyo ni ukuntu baba batuje bacecetse, uzareba abantu baba bahaza akantu ukuntu baba batuje bacecetse, nta kuntu ndengeye na babu baba batuje kureba atariye akantu. Ibyo byigize ibihanzi by'ikigo, twe dukora hip hop izadukorera umuti niyo tutakwiga ibi bigoryi. Umva mureke wimukubita agakobwa nako kadirini, nimba bagaye biki katuri babanyeshuri muri bya bigo bikaze, iyo bamaze gukora siporo banize neza baza kwikubita imibavu bagafata rinete bakikoraho rikaka, agakweto bakagakoraho, ubundi bakajya kurya isi, bagafata moto bakajya kurya isi, bakajya mu byoki mu kaskos, ubundi rega hari ibintu byuzuzanya. Iyo bari kurya isi babyina, iyo bari kubyina nk'abantu bafite amafaranga, ni abana bo mu bakire bafite amafaranga baje kuyaserebramo bababyina barya isi. Bya bigoryi byo mu bakene sha bafite inkwi barya ibihiye sha, ubu koko Imana yaduhoye iki? Abafite ibihiye barya inkwi, ubwo aba yavugishijwe nyine abo mu gikoma cya avoka sha, byo bikaza gufana. We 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 wapi buriya bukobwa, nta nubwo nabwemera njye sinikoraho wapi, arashika mbi gusa. Ni Sanju ndetse na Rafati na Lucky Poromoka na Derine babirirwa birira isi baserebura gusa, nta kandi kazi bashinzwe. Bimeze bite mwana umuziki uzatugaburira? Niga ni nk'aba bana nyine banze kwiga bavuga ati ubuhanzi buzatugaburira, ariko umuhanzi utarize nabyo ni ikibazo. Imana uyifatanya n'amashuri noneho ukayita ubasaka neza ukabiba, abafite moto zabo iyo banyuzeho barabagurisha, ariko mwana kuki twavutse turi abatini? Rugira amahane mwana tukaruke hakora ino gusa. Mukuru we iwabo bafite agakantine, abana b'abakire niho baza kunywera, iwabo bafite agakantine gaciriritse,
Mwede mukurakishije make ariko iki ngiki nago cyakorera abantu bigana wapi abantu twiga mu myaka imwe sinajwo naba seriva ko kuba seriva napfu bano babona utwukika nge gutereta ni ibigo bibiri kaligo de drama rebe ikigo ryo kigiye gutereta bite so what should I order for you rata nari nyikubwira ba murya sin waje tugasangira ngakwiyamye twazanye hey guys Mwira dusangire. Ndakwiyamye ariko nge nsangira nawe twazanye. Kigoryi baragikati. Baramukati. Oya babireba byose yicire mu gakantine kwiwabo ntacyo bari gukora. Wari yemera byumva nta kintu yakora. Muretse uzure ubukuru nge Shankari nkora akazi kose na mukobwa na atleta ngo yange. Ni rwa Shankari. Icyuki. Yebite. I know. Amakuru ndakuzi. Nindi utakuzi champion wo mu bigo by'amashuri wakoze hit. Abakobwa bakunda umuntu wakoze hit. By the way, this is my friend Rupa. Uyu ni inshuti yange yitwa Rupa. Turakuzi na turakwemera. Usi kumeze nka Rokina. Usibye ko Rokiwe karashika nta nubwo yayisuhuza. Nta nubwo Rokiwe yikoraho nta n'ikintu avugana na Karashika. Roki wakoze hit namaze mvugana namwe iki? Uya tangira kubasengera umva. Uyu musore nane umunyeshuri igana nabo umva. Baserif yakabari yabana mukuru bamusuzugura. Namuginga ari yemera. It's so romantic, isn't it? When we last time went over there. Abagurira icyo kunywa uyu musore ratana ikicisha bugufi. Ni mukuru wa Sanjo. Beko. Gutuza na bufantu kibagirwa straws imiheha. Jism bada hai akal choti. Kira kigori gifite ubwenge nk'ubwo umwana uyu akumva mukuru bari kumutuka. Gusa mukuru wacishije make ku buryo yemera agaserifa. Buriya bibiri iragira iti uwicisha bugufi bano bamusubira mu kanwa nako kwishyira hejuru bibanziriza kugwa mfunga umunwa mwabakinga ngo umuntu ari gutereta bimusubira mu kanwa buretse ariko birengagize wibakubita yataye umutwe barakaye wibakubita bibagirwe uyu arababara arabibona abonye ko ari ibigo bibiri bihanganye ni Xavier ni ibigo by'abana b'abakire arabibona bose bari gupfa umukobwa uyu ni Shankari ari kumwe n'abakobwa bayiyemeye afata ubunyobwa arabumira ashyira mu gapapuro ni ikirara mu iduka ry'iwabo agakubita umukobwa ku itama arirengagiza uyu kureba abantu bari kurya ubunyobwa niba ari aba bamuteye kuko niba duhanganiye umukobwa avayo kigoryi utu mukobwa turi kumwe b'abahungu bashaka kwigaragaza imbere y'abakobwa ngo bagaragaze ko barenze yabona ari kumwe n'icyo wa kigoryi ukoze ibiki bareke barwane bose bakaraga ifiriti si imineti iwabo babyuka babaha n'ibintu by'ibifu bavangiye bikavamo igikoma ibigo bibiri bitangira kurwana birwanira muri kantine y'iwabo imirwanira atangira katurore uyitangije n'icya kigoryi Sanju cyo nta kintu kiba cyitayo ni urugoryi intambara irakomeza utangira kubatera amagi ya papa amagi yo mu iduka rure y'abatera muri ka resitora k'iwabo habaye akavuyo musa no kubita ujyaho muri rajiputi aho ijyaho muri rajiputi n'indi uneye igi barwanda mu ka resitora k'iwabo rwo ni urusozi nta kintu warwitayeho batera igi mwana batera umusa uretse nire champione akubita igi wawe undi bemera cyane arihisha uneye iki kigoryi kiri guseka uyu ni indwanyi bamwemera niwe ujya uwa mbere Shankari aza ku kigoryi arakubita akubita n'inyina umwoshya uyu we kubateranya ari ibyana byiga mu bigo by'abakire abona biryoshye cyane mu rwane nababwira iki n'ubundi wanjye babyuka babavangira ibintu by'ibifu bikavamo igikoma iduka bararisenye doka bararisenye muze havayo ibi byabaye gute kigoryi siyo bitangije mbabarira w'inteza muze w'inteza musaza abaturuka muri kigo bita Xavier barwanye nabo muri rajiputi batwangiriza ibintu byacu tujye kubarega bidatinze baje kurega abanyeshuri bangije ibintu kugira ngo ikigo cyishyure bano bari abana b'abakire ku buryo bavuna intebe igura 500 mukabishyuza intebe y'ihumbi bitanu baje kubarika Shankari
Kapiteni wa koleji yacu. Nani isoni ufite ryo kurya kurwanira mu gakantine gaciriritse? Amakosa nayanjye mubare ntibizongere. Mwese ndabirukanye. Bye mbahagaritse. Baba kubise weekend. Mwese mugiye kujya muguma mu macumbi yanyu ho murara mpaka ibyumweru bibiri bishize. Babahaye weekend y'ibyumweru bibiri. Mubyita weekend. Bano baje kubariga. Munatwishyure. Turabishyura. Biba ari byana by'abakiriyo byarwaniye mu iduka birakwishyura. Tugeruke hakunino. Ajyo. Turukaya. Sancure kiraho gucuranga abantu. Kyo. Iki. Bashobuke bwanze bwanze baro. Ah. Wavuganye na director wa Rajput. Ndabiye. Aho ndaho kugenda. Mwongere mujye kubarega nyine. Wari ufite ishara ariko ryiki? Wabona wari wafuye abanyeshuri biga muri Rajput bitewe nuko baterita abakobwa bo muri Queen's College. Mva ngo mbwire. Gwa Sanju? Mvande. Umukobwa ushobora kuba yanyemeza njye nkamukunda. Ntago arakandagira kuri iyi si nta nubwo aravuka. Njye ntago nikoraho. Uwo ni Sanju arabwira mukuru Ratani. Sanju rari arabwira Ratani rari. Ako kanya barakoreka muri cya kigo kigamo abakobwa gusa. Ngo abakobwa bahogosha ibigo by'abahungu biri hafi hano cyitwa Queen's College. Hari uwaje n'umukobwa utikora. Wamaze. Shkwitu, shkwiti, nchingu. Nuko bavuga abakobwa. Kana abakobwa gashasha nakaye. Bara nakana ko mubakire nyine wabo barakangije kubera amafaranga nyine. Na gatesi. Hakunino. Barakwereka kuri ka gasantere abanyeshuri ibigo byose bihura bari kubyina abana babakire uyu ari kurya ubunyobwa bwa senkana reba abana babakire bikaraga ku magare abana bakire bakaraga amafiriti ku magare no kuri skate wari kurya ubunyobwa abana batwaye mu modoka sha abatunga n'abadudubiza France njemeze nka poli ndi gusoma no gusoma hobe byananiye uyu bayice hano agiye kubona abana mukuru hari umukobwa ari guhakeya ariko garamfurere garamfu bwa ntari mu kazi kose mu mizi mutabona garamfurere we riba garamfurere ukuntu yaciye bugufi yabaye imbwa bakiro bagiye kubona abana cya kigo cy'abakobwa biza nacyo kisukiye muri ako gasantiri na gasantiri ikigo ibigo byose bihuriramo arafa tugendera ki barakurikira Dwemiliki sheke ebyiri. Arafati ndawavayo ni ntore. Ah muraho. Amakuru yanyu we muri bande? Muri banyi taraki. Uriye muri deri mu isoko. Kigoryi. Tugiye twari gusangira snacks ntago nyibuka. Je nitwa Rina ntago nitwa Tina. Oh nakwitiranije. Tina baguha gaki nkishyure kandi rakina amafaranga bafite we na Arafati buriya bababeshya. Serra bikubita mwabigoryi mwera ke mubeshya abantu oya bari gufana we yibereye hirya bona udashoboye buriya iyo ushaje usigaho niyo udashoboye usigaho wabona atajya kwiteza bari abakobwa mu kigo cy'abakire nta dufaranga yifite ibigoryi bizanga mugihinga aradukubise wagira ngo adukuyeho uruhu barakwereka muduka wa mukobwa mushyashya waje ku kigo bita Queen's College nimba uri mushya mu kigo waje nka guherekeza na gakobwa gashya kaje kubwira umukobwa mushya mu kigo waje nka guherekeza bari abahungu ubona bambaye ubururu nabo muri Rajputi baturuka mu miryango y'abakire n'abari bo muri Xavier School nabo ni imiryango y'abakire naho se bariya bariya bara ni abashonji baturuka mu kigo bita Model School ni ikigo cy'abatindi n'aha tubita umwanda tubita baza zenge ntabwo ubona ko abashonje n'inzara ibagaragaraho bameze nk'imbwebwe zishonje cya kigo cy'abakene abakobwa baca n'amazi ngo abasore bahiga ngo inzara ibagaragaraho niyo bari kugenda niyo bari kwiga inzara ubuyi babonaho kanaja sasi kureba yabonye icyuki arumirwa yewe ga kanopi waka we ibigo byose byabonye icyuki gishya mwana uriya mwana ntago yikoraho aranahumura ibigo byose byarumiwe yewe ga ni bya binyeshuro byarigize ibirara binywa amatabi njenywa ka danihiri n'ubukobwa bw'iminsi niko bwigize bw'umunyeshuri ngo nyine ntanwitaba ariko ngerageza ka danihiri ivuze ariko
wapi ngo nje nawe nkwitaba ariko ngo kadanire ngo ubwo ngo rumusirimu cyane no bukobwa bw'iyi minsi bw'ubwana buto mfite bwa 10 ariko ngo kugira ngo bugaragare nkaho ari ubujama ngo nje ngo nwa switch ngo wancakiye switch switch ni bica ariko sinzi ibintu ba buvuga buvuga n'ibyongereza bibi gusa kandi ubwo ngo bugerageza kuvuga icyongereza ngo bugaragare nko busirimu bukavuga amafuti ntabwihorera iyo buri kuganira n'abana banje uko nge ndo mu papa uri uje rero bamwita Marihotara Shinkari Marihotara papa afite uruganda bita JK Marihotara rukora ibyuma ndabona nta cyuki gihara bani babana babakire babaje gushaka ibyuki nta kana twacyura nta tsindori yari twatsindira wapi ese wandi byagenze gute namuhaye akabizu gusa akabizu kaba kabaye rekarashika umva kiriya cyuki gishya ni icyaye ewe gakanopi lakariya mu minsi rero menya ari mushya ntago tumuzi bari muri Queens College kero sana bati uriya bari kumwitwa Rukisana yiga muri Queens College bano bafite amafaranga amanura internet kubwibone wambonye se ninje gangsta wina nanje ninje misi wina ha yakwemeye je gukora umuti nusebye igitsina gabo muri rusange kanje gukora umuti sinasebye abahungu ajye gukora umuti ewa nago nasebye igitsina gabo kigoryi kigiye kumuhiga babande mu giko cy'abakende bari cyo mu batindi bari gufana Rukisana amakuru uranze sinari nzi gutanzi umustari nkawe champion uranze yewe bari ki Devika uyu bamwita Devika ni mushyashya muri aho Devika yigira nk'atamuzi amakuru Devika tangira kumubwira urabona abundi ninje kimomi naha ndi byose bano barafuha baraba dusoke dusoke tujye kunywa akantu tugende nkugurire ka bererisha bukene bwose n'inyota wagiriye muri Kigali nyikumari hee tugende amushyira kuri moto abafite Suzuki baturyanye umwana baturyanye umwana niko ibindi birashya abafite Suzuki nababwira iki uraseka iki kiriya kigo gishinkari gifatiranye umukobwa udafite icyazi mushyashya kigiye kumubeshya ntugire ikibazo Sanju ejo nawe uzamutwara umusobanurire ko bagiye kumubeshya mbona abana bo mu kigo cy'abakene baba bari kureba abana bo mu bakira ubuzima babayeho uburyo bateretamo ibyuki bo nyine babona nyine baragowe tu barakwereka nanone bwacaga abana bakora siporo bakoraga siporo bakiga kugira barebe ninde watsinda kurusha abandi uko abandi bakora siporo iyo bari kurya shikarete ni urugo ryiruraho n'urusani iyo bari muri siporo bamwe bo muri rajputi bagira gutyo bakabinjiranamo bafite n'amagare meza cyane y'amagare usanga igare rihagaze vewiti abandi bafite bwa bugare bwa muserebende bumwe butwara abantu nabwo bushaje bira bigoryi bafite amagare meza bafite ukuntu baza bakabadepansa atari uko babarusha wenda umwitozo ahubwo barusha amagare meza kuko bira bigoryi biturusha amagare meza ntabwo biturusha ubuhanga njya numva ari n'abasobanuzi uvuga roke nuko afite mikoro nziza na studio nziza ntagaruka turusha gusobanura barabeshya barabeshya barabashuka ndi byose acha ni ibiki none niba ugiye kubigira ikibazo kuba tuba depancije turi hano kwitoza murakora iki hano none se bano niba ushaka gutoza ngo bazatsinde zino nzingo dore amaboko wagira ngo ni imifupa yakababara muzehe cyane byo mukire bije kumumenyera no kumukiniraho vagisaza nta mpamvu yo kurakara birazwi hano muri ikaritsiye ninge champion yo gutwara amagare nta wanye nanjye hano wansinda uyu mwaka nzongera naragutsinde murebe nk'ibigoryi wakigoryi ugera nakagira umujinya bayazi n'akantu papa reka nkubite babiloni babiloni itaryo n'akantu ikwiyemera yite ni rwa rugoryi ruba rwahaza akantu rwa Amerikani arwanawe jya wumvira so bitihise nzagutimbura ariko umwandi kwinica umuntu nako mumfate ntica umuntu niko rwo ruvuga mumfate ntica umuntu ugira umujinya mwandi kimana nge no kurya kana ni stress rucaho bageze mu rugo kumwe na mukuru we mukuru araruzi rugira umujinya ni rumuna rwa Sanju mukuru yitwa Ratani onkeri yarabazaniye ibiryo ni kumwe abaturanyi bagira gutya yaramuzaniye igiporezo ni umuturanyi ni wa mukobwa Sancho ngo ibiryo nzanye nje bari bakinga sinzababarira byibagirwe wani byabaye wibarakarira
ariko menye batinya grand frère batutse papa uracicika nimba ntambara gugira nimba uri nyama yarwo ntago batinya na muntu ninya kandi kuki wacecetse kurwana cyangwa urugo muntu nacu bikemura sanju hamenye batemeye ibyo avuga n'ukuri nimba barwanye babashote mwaguma ko kubita abiri bane ngo turwane ubutaho babariye kubera papa ngiye sinzababarira muzera aramwumva niko warwana we Buri gihe ufuka ubukuri ki? Shenkari ni ikigo gifite ubwibone afite imico mibi ariko ratana azamutsinda nahisemo kujya kugurira umwana wanjye nanjye igare rivuye mu mahanga kugira ngo ndebe ko umwana wanjye azatsinda uyu mwaka papa igare rivuye hanze rirahinda umwana wanjye ngiye kubika udufaranga ndukoteze niba ngombwa nzanaguza ariko ndebe ko uyu mwaka wazatsinda kiriya kigoryo bita shinkari ukaba uwa mbere umukino w'amagare reka turore muze yacaho yaba yumvuye ntakikuba bamwitayeho ni ikigoryo cy'ikirakara kimwe ibitabi barakwereka muri cya kigo kigamo abakobwa gusa ejo bundi nibwo narebye muri inbox ya yimbuga nkoranyambaga nkoresha nsanga inbox yimbuga nkoranyambaga nkoresha habaye nka dorutwari z'ibigo byigamo abakobwa gusa kuko nabonye ari abakobwa barara inbox zanjye kandi si narafata uyikoresha si njye uyikoresha bari hakurino muzere hakuna atangiye kubika udufaranga ariwe kazagurira umwana we akagare mwana wafata iki gihumbi ugenda ukibitse kuri banki muzee aca urwana iyo uri kubona muzee urakora cyane papa ndakora cyane ninjye mwana ufite muzee yagenda reka rukorera ku jisho iyo bana banzanira intore rwo rukorera ku jisho abasaza bagenzi barwo bavuye raki na rafati bya bisinzi sanju wacye mwana umusa afata intore utazabimbwa afata retaba seleksiyone niko itabi buriya ry'intore ryanditseho niko baryita uzarebe ku gapaki umusa ashyiraho retaba seleksiyone ni itabi ryahiswemo ako kanya ruwaje niwa mukobwa mukuru wakunda ewega yewega mukuru ahita abwanuka muri aho hari icyo ukeneye nkene y'umugati umugati mwicare tububazane mukuru wakunda kano gakobwa reka njye kugutekera umugati mushya peti furareba sanju jya kuri banki njye gutekera umuntu umugati oya waretse se ukajya kuri banki akaba ari njye umutekera umugati karupana wakikoryo reka njye kumutekera umugati sawa reka nguhe inama rero garamfure nkwigishe gutereta genda genda umuhe akabizu kuhitamo wakigoryiwe basaza mureke tugende hano hantu harashyushye garamfure turi gutereta muri aho mukazana wacu muri aho iki kigoryi kiba kimuteza abantu reka nkukorere umugati sasa uyu mukobwa we bafite igaraje ku buryo buri munsi abafite imodoka zimwe ziba zanditseho ngo ni izo gusuzuma bareba imodoka zimeze gute ngo ni garaje ese imodoka ni ya wadiya uyu mukobwa bamwita derini we bafite akagaraje sasa buri munsi imodoka bamaze kuyikora ajya kuyisuzuma arebe ko imodoka imeze neza ayishyire nyirayo umva reka njye kugura akantu ariko konza imbehe nubwo nta mukanda mfite iyi modoka ikaba irimo ibitoro reka yibe imodoka kirayitije wana yuzuye ibitoro iki kimodoka ku mugani wa gorowari arayitsindira karashwe imodoka y'umukiriya muyijyanye imodoka barayibye aca kuri bya byana byo mu mbyeyi imbwa roshiye jean marie na bonfisi babanyuze jean marie na bonfisi murababonye abaca kugera hano abantu bakobwa batatu sobera inyuma abakobwa ni batatu natwe turi batatu neza rero tugiye gukora umuti reka duteretesha imodoka itari iyacu nka biriya no stress njya mutiza imodoka akajya kuziteretesha si mubizi rata genda ugura itabi tugende tunywa itabi babone ko turi abasirimu abana b'iyi minsi babyeyi reka mbabwire banywa ubutabi bagira ngo bagaragare nk'abantu bari kuru bakanywa ibimogi bagira ngo bemeze bagenzi babo bagaragare ko ari kuru ariko biriya bintu ni bibi cyane uyatuma na kiriya urabizi ntago tere turi kumwe n'abagingo uri kumwe na rafati na raki ngiye gutereta uwo umwe imodoka arayiba wenyine umugingano
Mwana natura muri jana natura muri jana gutereta wenyine cyane. Kumbe barakwereka. Kaga kubwa keza bakita Devika. Gashasha kaje mu kigo bita Queen's College. Uyu yari mu nzira agenda ni modoka yabonye icyuki. Yewe ga yega. Mwamanye rifuti. Iterinda. Ki nani kuna biri skuli bachuru. Nunda akarire. Imodoka y'ishuri yansize. Bagiye kare nagize ikibazo wamaye lifti. Ah none se kare nge mukire w'inahangwe no ngwe lifti. Arifite umwana wo mu gikoma cyavuka bundi ninge musori n'abandi barabesha abandi n'ibyombo byose bameze nka dabo kwa bobo. Nitwa Devika. Ah nanje nitwa Sanjay baranzina. Wiga muri Rajput oya niga muri Xavier. Dore ngara mubesha ngo yiga mu kigo cy'abakire cyitwa Xavier. Yabeshe umukobwa ko yiga muri Xavier. Biri cyabe n'ubyo kwirarira. Kumba uyu musore riha kuri no ni Shinkal. Shinkal afitanye gahunda na kagakobwa. Ka Devika. Kumbe bisi yagomba kuzana Devika. Ya musize Devika yasabye lifti. Imite Shinkal turakwemera inaha. Uranshaka? Ese undi nari ntegereje yavuze udahari igiti n'ikimugwiriye izire ngo koreme akazi. Urakoze kuma lifti. Devika. Es gari mi garak. Waritse. Alo chalo. Nka gusohokana nka kugurira gakao. Uzakangurira ubutahari umuntu tugiye guhura. Umukobwa ajya kwiruka agiye gura na Shinkari. Nika yakobwa gashasha abafite mwibarije bihi. Umukobwa yaje kuri no asanga abakobwa bagenze yo bigana aho babazanye gukina. Sherereka nje kumureba mu gashyamba buriya ni hari. Ewane kicyuki kagira iginyomeko. Naganchika. Akurikira icyuki yiga mu kigo cy'abakene yati akamodoka arumva ari byose kuko yati imodoka bakobwa bina abahungu bamenye ko mukundi imodoka wagira ngo mwonseresa mwonse sanse yasanze umusore yaraje kureba ari kumwe n'undi muha uwo yaraje kureba Shinkari yasanze ari gutereta undi mukobwa Shinkari ni umwese yudahara yitafata undi mbega umuhungu w'umwese ameze nka nshuti Joseph. Uyu nawe namufutanye igihanga ni wari warambesha chao. Uyu nawe arabibona. Eka ngendurira niwe mushashi uri kuri topu. Uru ruvayo ruhita ruza hakuri no modoka. Ndabibonye umukobwa sanzo yaragiye kureba ari kumuca inyuma. Reka nigire nkaho nta cyabaye. Tun tun tun. Hi. Bite? Oh, hi. Bite. Ah, wigeze kumbwira ngo tugende ngurira gakawa. Eh, harya nabivuze. Ah, tugende nka kugurira none se ko ibintu biri ho. Uriyemera. Nurwo mu bakene. Devika, Devika witsiga. Runo rwo rubanza guparika mu rumwemereho. Ariko hari aha ko hari agahungu ndi kubona kari guhamagara kiruka nk'agasazi. Vura si wari guhamagara. Devika banza nyumve kana gahungu sibe gashaka ariyemera yigize nkaho byose ari byose twari modoka akanye twara so mukanda ko twawukoreye tutawuguze umujinga mwana amaze kwigira umunyabwenge twibona imodoka adute mu nzira mana umusazo narafata ari kumwe nande na Raki ntabwo nabyihanganira abacaho abasa urebe munyine rediro munyine muraho mubyeyi njya kubaha muraho muraho baturage bina abwo gonda ni pe nta muntu utekuza nyakubahwa uri inka nyagasani muri iki giturage cyacu turakwemera cyane acha mati mufite ikibiriti mucanire sheri wanje sasa yaje farika kubasinzi bene data buri abarara rero bafite ukuntu buzuzanya bagakinira na dio yaraje farika kubarara bagenzi be abarara n'abasoko mukina umukire winaha turakuzi turakwemera mubyeyi winaha eh na basinzi baraziranya ah nago narimbazi n'ubwame aka karima nabahaye kameze gate Numvise ngo kari akarima ni kari gutanga umusaruro bose rwose imvura ntiri kugwa neza nta mafaranga dufite ubukene amufata amafaranga aya abasinzi murayansubiza ariko mukanya ku mutima mbega umusore ufite amafaranga duhuye ah mufata utwo dufaranga murakoze murakumbuye amafaranga muhaye n'aya verisuma ariko verisa se ikigo gitugikoreye umuti jamara hari na bonfisi cyangwa yahita avuga ngo turamu je iryo niryo jambo rya soza je gusa tumukoreye umuti je niryo rya soza ah ya masidesi yanjye yakize yaje guparika kwara papa wari he benzi yanjye ni gute itarakira yaje guparika kuri rya garaje rya kobwa baziranye kugira yemere ku mukobwa kuva hari igisambo cy'ibyo imodoka yacu yenda gusa nk'iyo nayo yasaga icyatsi oh my god yagasa ni nyengasa gihugu cyacu kimaze kubiki
Devika nanga ibisambo yaje kwiyemera yaje kwa Adeline kugira ngo Adeline mukine ko afite na kandi none se ufite na Benzi waje gukoresha se nkubeshye umujinga ari gutereta yitwaje kamodoka na mutisha arangije soka n'umwana hehe iwabo grand friend ntundaburize ntago nkuraburize ntundaburize asoka ni cyuki muri mu gakantine kiwabo hano hano nubwo haciriritse ari hatari kubagira ako kunywa karyoha icarana hano bwa haciriritse kumbe ni iwabo ntago iri kumujyana hano batamuzi uko bari kumwishyuza Garamfu ntundaburize fatameni fatameni ninje mukire wina servation serviette ngwino hano hamagara serviette Garamfu rere yanga kuburaburiza zano dukombe tubiri twikawa umva some pastries with french fries umukobwa yatumye nkugiye gufungura restaurant unzanire inkoko unzanire ifi unzanire dendo arabakobwa ujyana ahantu wabasohokanye bagatumiza ukagira ngo inzara yose bagiriye Kigali bazikari wowe ugiye kuyibamara Wesa musonyo ka ifi dendo ipusinyi ibintu byose gatuma akagira natuma kirida hari umukobwa musohokana ukagira iso na gatumiza icyo kuri ukavuga tuyi mukobwa inzara yagiriye Kigali asikwe huye na Messi ugiye kuyimumara Umva dore bya bigoryo uhaye amafaranga kare kumbe ni ibigoryo bigenze ibyo byibikene nka we mwambwe mwindaburize nabyo biravuga tereka tumukore makaza ajyanga kugura byeri yo turi twenyine azigura iyo hari ibyuki ameze nka kreti no wagura byeri iyo hari ibyuki garamfuri ya mafaranga wari waduhaye inzarira twishe bahise bayatwibagura kantu ingo bibindero bino bigoryi nabyo mu biserifu kigoryi kiri gusa ari amafaranga nindu yishyura urakoze nyakubaho ibigoryi byaje kumukuramo akazi serviette zani cyo kunywana ari cicika Moko arabyimba ariko Davika waje no dusangira ikawa cyangwa ari umuntu washaka gutera ishyari ngo utuma fuha umurakazi tumushikiko janteho none se Shinkaru uramuzi yego ariye bige haje cyo tumese ni point blank uyu munsi yakwise Sydney namwumvaga kalmere malo te shekhar ko ejo ayise numvise Shinkaru ari kukuvuga akubwira inshuti ze yaravuze ngo kamurana bimurana ari ca byamutwaye giye kugira ngo abagereho ngo ariko kaweho ka defika ngo ni iminota mike akaba yamaze gukora akazi akagukora amakazi arabeshye atangira kumuteranya acha Richa none se yiga muri Queen's College none se kamurana bimura we nabahe Richa mirana bimura bigaga muri Sitaramu College ariko ntibakihiga kubera iki barabeshye ko bakobwa Shinkaru yarababeshyure wari uri kugutereta uzi ibintu yabakoreye bimbwire uzi ibintu Shinkaru yabakoreye nibyo yari gupanga kugukorera bano barareba abakobwa yabagize atya nyagasani we arangije indara yihakana avuga ko mu muryango we wabona sekuru atateraga inda yabateye inda abakobwa bamubwiye ngo izo nda zifasha arababwira ati na sekuru ntiyateraga inda ngo na se ntiyateraga inda Shinkaru nubwo buryo akoramo nawe yashaka kugutera inda kandi ni boyiro urabizi umujinga ngomba kumwihorera aho gute urafasha kwihorera yego fasha natwe tujye kwihorera kuri Shinkaru bega ikigoryi Wese nzaguhamagare kuri nimero yo kuki cya kigo wambwiye cy'abakire cyitwa Xavier yego. Oya kuri kiriya kigo hariya ibigoryi byinshi twitiranwa. Uzamumagare kuri 0202. Amuha nimero y'iwabo. Sawa. Kangwerekeza. Ranatana abafite. Umva fakture tunywereye muyishyire muri kaga kayi kanje muzakazane tubishyure. Kumbe na Ranatana abafite. Garamfurira fayi. Ijugunya karake hanze afati wambwa we sohoka yari yaje guterita tugaruke muri cya kigo Queen's College kaya kuba kuva kwahura na Shinkaru gasigaye kagenda kameze nk'akari kugenda mu kirere ni bwa bukobwa bwiga muri Queen's College nimba Shinkaru kameze ibyo bamuvuzeho ese Sanju uvuga ni uwawe uri kuguterita Roxana uzi Sanju ugiye gufatanya twabaye inshuti kugira ngo twihorere kuri Shinkaru none se Sanju ntawe ari we ibaze umuhungu uhura na bagenzi bakabaha amafaranga 200 ariko
babakene sanje twamukuye ibyinyo duhaye de sanje yamaje nane mwabigorye mwe ndayisubije man arindi guterita mwankoreye umuti ana ya papa ndayamusubiza aho batandatu toke bazi yo tubwira defi gukuri mugiye gasubira tigani mugiye gashegara ne balagara soleria ora mukobwa sinashaka kuba inshuti nawe ariko ubwo ashaka kwiyora kuri shinkari turaza kubikora turihorera barakwereka ratani wa mukobwa akunda agiye kubona wa mukobwa akunda ataye agapapuro yarabibona namukuru arebona ko umukobwa akunda ataye agapapuro yarabibona ko ataye agapapuro uyaragatora agakenyereraho garamfure umukobwa akunda ataye agapapuro ndagatoye petit frère ko agapapuro sharataye bazana amasahani abiri ya samosa agapapuro ataye kureba agapapuro kariho ubusa garamfurere kabonye ntora agapapuro kashiriwe wahita mutuburira n'ururara ruzana agapapuro sheri wa mukuru wataye ruza kukandikaho ruhindura umukono sheri wanjye ratani rwigira nk'aho uriya mukobwa rwandikira ratani ratani dore ngarataha petit frère nabonye atoragura agapapuro sheri wanjye yataye wabona sheri yari yanzirikanye yanda nyandikiye akantu yasanze iri kurya imineke musa bimeze bite vip niga garam frère abashaka kuri urugero rwiza akihagararaho karipana nkunda yataye karipana yataye agapapuro kuki utakamushubije nabonye izina ryawe izina ryanjye waribonye kari agapapuro kugira ngo nkaguhe sheri wawe yataye urama amafaranga 20 cyangwa 10 nkugabanyirize nta n'atanu naguha sawa nyine byihore nabonye izina ryawe gusa ryakwandikiye yigende ruco umva petit frère ni garamfu agapapuro ubwo hari izina ryangira mukobwa rero fata icumi upfushe cumi reka mpfushe ariko rifate nk'impano ya divari ntugire ngo ni agapapuro nashakaga gahenda agapapuro sheri wawe yakwandikiye fata shanta arisubira gasome wabona arimo ubutumwa bwawe bwihutirwa garamfure aba yigeze nk'aho atashaka kwerekana ko akunda uriya mukobwa ahita ufata agapapuro wenge cya petit frère kigiye sheri wanjye ratani ni rwa petit frère rwabyanditse sinzi ibiri kumbo mw'iyi minsi buri munsi ndakurota iyo ndyamye uyu niwe wabyanditse uyu munsi nijoro hari ikirori cya divari abahungu n'abakobwa baraza kuba bahuriye mu gasantere ndaza kuza mfite akarabyo k'iroza nawe nuza ugafite ndaza kumenya ko nawe nkunda nk'uko ngukunda ukwandikiye ni karipa no gukunda yewe ga yewe ga yewe kumbere rwa petit frère rwabyanditse garamfure niwe arishima ati sheri yanyandikiye rwicinye icyara ninjoro ni ikirori ni iminsi mikuru bagira iminsi mikuru usanga bafite divari yagiye kubona abona ka gakobwa bita karipana mva mwana muto uriya mukobwa ubona karipana genda umuhe kano kandi kumubwire ngo ni mukuru wanjye ratani ukamuhaye wari guteranya impande zombi karipana dore urwandiko ratani aguhaye akoherereje ni rwasangirwa rwanditse sheri wanjye karipana sinzi ibyambayeho mw'iyi minsi buri munsi ndakurota uyu munsi uraza kuza ari bubere ikirori nuza kuza ufite akarabyo k'iroza ndaza kumenya ko nawe nkunda nk'uko ngukunda yewe ga rwabateranije nta n'umwe wandikiye undi rwarabateranije buri umwe amenye ko undi yandikiye undi reka mfite akarabyo k'iroza aratana aze kubona ko mukunda aho ngoza umuti damu je niyisoza ubundi tu niko jamara avuga n'umupagasi we dabo ibyombo byase ntegera mbimare kajyase abahungu b'inaha basereye abakobwa muri Queen's College kandi abakobwa muri Queen's College ntabwo bajya bareba abahungu bacu baca amazi abahungu bameze kimwe iyo uberetse ko bakunda bakwiyemeraho ariko iyo wikomeje nabo bakwirukaho ako ni akantu abakobwa bavumbuye umva nimba mubipinga mujye mwikomeza ku bahungu murebe bazajya bahita babereka ko babirukaho yari kumwe intore niga akaba kibye funga umunwa turagura turaheba babasa aba ni amakuru afite akarabyo kiraseka nicyo cyabikoze cyamukoreye umuti ni je nyine tu niyisoza ijambo yewe ga yewe reka tubara inyuzuri garamfu we gara
ufite karabyo kiroza reka turebana gahisha ufite karabyo kiroza afite karabyo kiroza wereba usko na karipana afite karabyo kiroza bisobanuye icyubwo kandi nicyo cyabibate cyabateranije burumwe azikundi yandikiye undi nagukoreye umuti kwaje ngiye guhamagara Anjali aze hano ngiye guhamagara Adeline tumubaze Anjali Adeline vaya hano wijayo mwangire abahungu iberetse kubemera baraguca amazi aranga Anjali vaya hano mwiryeho mwiryeho wenda kwiyamye chondanze aramusebye barandaburije Anjali akira kwigira umunyabwenge vaya hano karashika mwiryeho hagarara ntujyeyo lanze nawe vayo hano wanuma we iki mwiryeho avaye n'umujinya guki aramunaga munsi yabaye ikirori ni mu gakaritsiye bimeze bite nakubwiye bakese kwa kundi George Tawohi skandali ndetse aracyari looking ibisanzwe yaje mu kanya Yeah.
White Garamfu nagukoreye umuntu umukobwa ya Jano Sanju bahut deer tak mere paas baitha jaise ki kuch kehna cha raha hu maine socha Sanju irishoro bwandu bw'abandi bari bagiye gumya ruhande rwange meze ngo haro yarafite icyo afishe ko ashaka kumbwira ariko nacyo yavuze nikaka kubga ka Adeline gakunda Sanju ese gute nabigusobanurira gakunda Sanju nubwo aragashutike ka hafi ka Adeline bgaracheye meri baat suno Devika bano ni Devika ndagira ngo unyumve ntawo mure no mukobwa bitarica barambeshyira narindi kumubeshya muri yoshye what huko beshika murana bimura kucumamagaye bundi Devika Devika Eka basi dure turi twenyine tuganire. Na bimura kita ha? Ya? Dure uko wena kamurana bimura kamurana bimura nabantu batabaho cyakigo ry'icyara mubeshye ngo nabantu yateye nda za danje nyine zitikoraho. Aha. Bahai pile. Sawa reka dure kuri Mari Road hari umuhanda uhari hari igiti gihari tugihurire munsi. Ahashobye. Tuhurire saa 11 munsi icyo giti. So, sibile? Sawa sawa uyu mukobwa yarakariye iki kigo ry'asuko cyamuciye inyuma. Aita kuri telefone ugiye guhamagara ndicicika ugiye guhamagara umuntu uhumura ninde ameze nka roki 202 iyi ni 202 202 sanje kore idaba we sa avayo usana telefone allo iyi ni Sanju Devika yego bite Devika mbwira Shinkari twanye gonde gura saa 11 yuke bapanze ko bagomba kwihorera kuri Shinkari kubera beshye umukobwa wino no duhure saa 10 tumugambanire ahantu tujye guhurira sawa lambi rasi nzana umugozi nzana n'indobe ebyiri bagiye kujya kugambana cya Shinkari cha niki narasik naribi tige barato okay sawa ndaza kuwa mari Karamfu ubundi twe turya neza aho kurya nabi twaburara ariko iki kigoryi niko rwamwimera umubwira sase ari kureba gakufi bitese yibinjara bari bikindi kureka raga gakufi no mukobwa wabo ufite garage ni keza tokewa bari bazano kagura ibihumbi 4 nzaya gwanza akakugurira sheri mva ngubwire rero nzaya kugurira kara gakufi tabaza kigari wa nije ya modoka ya mukire bita tapari kaniye uyu munsi ndwana ribuye musubize kibugari nawe ngipasaje umva imodoka yimendaza kuyitwara nyigishyire tapari nze no kongera nyimukuru nyikugarurire none se tapari biragenda gute nayigumana umva tapari imodoka nayigumana ndayikubwira wenda bidayigarura uriya mukobwa kimubeshya DC Adeline iyo kimukeneye imodoka mu igaraje ry'iwabo igaraje ryuzuye imodoka buriya bakanisha ibintu bake umva yaje kugura amase umva ari amase agishyushye yazana tarahora nayo tuyatware nimba ari amase yo gukora iki yaje kugura amase yuzuye indobe ebyiri hakuri no hari igiti neza igiti kirimo indabyo z'umuhondo aziritsema amase umugozi uziritse ku ndobo umanuka ukaza hakuri no we ni wa mukobwa umva biriya bigoryi rero byaguhehese bimeze nka nshuti Joseph bikakubeshya bikagutendeka tubimeneha amase ninge nyanga mugayina na muduguda ranse karinge mfura yina none niwe mise kigoroye ninge byose tangira kunyiyitirira kandi we nibyombo byose karashikira reba tumumeneha amase amazira ntoki yashe mari ngiye mu ndari no kurya tu Shinkar ubundi kuki tuzanye uje gutirita yonza gutegereza umukobwa munsi yiti ndumwe abantu bari kubona ko ndi daje ndumureze baramutegereza bahagarara munsi y'amase umukobwa arashaka kwirira kuri umusore kuri umusore yaramuhehesa aramubeshya amutendekera abandi bakobwa yatangira guhumurirwa ibintu binuka iki nta muntu uko mwumva hari ubabwiye ko ari kuribwa mu nda mwana warwaye inzoka Nuri guhumeka nabi. Ya. Ah, gayebiga. Umujinga tuki. Ari tureleya. Eko. Mane mujinga urwaye munda baricara. Kora kazi. Uyu nawe. Abamina amazirano ki? Bari kwiyora abamina amazirano ki ni ndwanyi na abana bo mubakire. Umukobwa arasebura mbega sheri wanje akora umuti. Uyu nawe abakobwa baragushukame na abantu babanda masa. Ewan! Ewan! Sheri twagiye karamu kamodoka nigure
yateye kumbe nako yateye we no mukamoduka niguri reba kurjiri bari barakurikira ngabari uriya ni defika ari kumwe n'undi muntu babonye defika yiruka uriya muntu bari kumwe nago tumubabarira usora tangira imodoka usora mukurikira kuri moto katururi baramwomeka baramwomeka katururi baramwomeka baramwomeka sore bamukurikije shari umva yiperimi nago nayitoyi nta nubwo nayiguze ndi byose nje ndemera kumukobwa tururi nakubwiye umusore yabishye umukobwa kare umwana wo mubakire ko afite amamodoka menshi ko yiga mu kigo bita Zavie cy'abakire kumba umusore ni umukene bya binda abasore mugenda mukigira ibyo mutari byo mukabeshya abakobwa babandi kandi bari ikintu gikubitisha kwereka umukobwa ko ufite amafaranga nayo ufite namushiduka yakonsomye ibyo utari bushobore kwishyura mwabigore kimwe muza kwangiza isoko ryacu musore yikirinye kugera hano inka ziri mu muhanda mu buhinde biracyariyo baragirira mu muhanda nta ntabwo wabibona ni mu kiraro sora zinga imodoka shari kuri kumbona nakubonye imodoka arayizinga parika nabi bakurikiye umusore ari mu kamodoka yatiye ari kwemeza icyuca cyereke ko ari byose ari umuhanzi yitwa imodoka yizana muri kuri rwa rugo rwa mukire nyine imodoka umuginga naducitse yazanye imodoka mu rugo rw'umukire witwa Tapari wibuke Tapari niwe nyiri imodoka yegunzanye hano ni hiwacu inzu ni yawe none se ubwo ari ya papa ngiye ugira ngo si iyanjye hano ni hiwacu nyagasani reka ngende mbwire papa ko ngiye kugusohokana musaba uruhushya mu rugo barakanira rero kurya ubona ari no mu bakire kiramubeshya yewe ga mbega inzu aba musiko wagira ngo ni nk'imwe ya Rocky sere kugera hano uru rugo nta rubwa ruzi areba ibyabaye muri uru rugo areba nyiri iyi modoka azanye bayikoreye yujuje miliyoni 200 miliyoni ntangahe ntago ndebye neza kwakunda abakire tugira gutyo ugasanga nimba wujuje miliyari watumiye abantu kugira ngo baze muserebure ko wayujuje mbega umusore dukunda n'ukuntu acisha make se ntabwo nari nzi ko waba ari mu gikoma cya avoka karabwanuka yewe ga mbega umuhungu w'umukire bakunda inote byo turabizi ese mbabeshye bakunda mbega umukire afite inganda niwe Tapari umusore dore ngarabeshye umukobwa ngo wabone mu bakire kandi ari mu bakene ubundi umuntu ugikora ibi bintu nimba uri kureba iyi filimu ukibeshya wigira uwo utari ukabeshya abantu iwacu ni mu ngaga nuvuga naho kugira buriya ngo umuntu agukundira icyo utari cyo yakwangira icyo uri cyo uko biba bimeze usanze abakire bari kuganira nyakuba nari nkuzaniye imodoka yawe ivuye mu igaraje imfunguzo z'abapagasi banjye ariko moteri ntago irakira neza nimba nayisubizayo sinzi imodoka yanjye imaranye iminsi 10 urambwira ngo uyizanye moteri ntirakira wibuke yizanye batarayikora komishoni wa polisi abaturage tubonye ni ibisambo batwara imodoka mu igaraje bakayigumana sinzi ibyo bayikoresha umukobwa kureba abona wa musore Sanju bari kumutuka ese papa we ko ari kumutuka buriya disi wabona ari bimwe bya papa n'umwana wabona ari kumutuka umukobwa ahita ajya no hirya kugira ngo umusore adaseba wa gisambo abantu nkamwe nzi uburyo bakoraho fata imfunguzo tuzajyana muri indi garaje usohore ino nzererezi sohoka wambobowe baramusohora umukobwa ari hano aza yarakaye cyane n'umurara sanje inzu yanyu ni nziza ararakara ndabizi papa we yakurakariye ibisaza by'iyi minsi se ubizi bafiye yandakariye ngo natinze kuza mu kirori cy'abandi bakire n'abo muri famiye nanjye mbese ndakara mujugunyira imfunguzo z'imodoka ndamubwira ngo twara akamodoka kawe tugende ngo utegere tagisi umusore ni umurara ngo papa mbwiye nabi mpita ndakara mujugunyira imfunguzo z'imodoka ye twigendere ngo utegere na tagisi sheri kiriya gisaza tuzareba aho bizaherera ariko sheri umunsi nzaba ndafite ubutunzi uzankunda devika ubutunzi ubona n'izi nzu mfite umunsi nzaba ntabifite ese uzankunda yego wiki nako tubireke mejati sanje icyo ushaka kuvuga nacyumvishe
तो तुम्हें विश्वास करोगे? बस ना जरे कंजरी चंगो बगीरा हिंगा हो मगीरा उम्मा जब मैं तुमसे पहली बार मिली थी गांबेरे मुना ना हुए कौन हो ना गुना रिंजी ऊरी वो ना गुना रिंजी क्यों आनी मुरा बच्चे तुम्हारा इंतजार था बिचारे में संग उन्हें गुत्ते जरिश Mchi pesa se kote. Sanche na gunitaye ku mafaranga wanyu bafite cyako mura bakire. Toto merle bahiruhuke cyo aje. Niyo waba nta mafaranga ufite ahazaza nge nzakomeza ngukunde ngufate nkuko ngufata. Ndetse reka nguhe n'impeta yazahabu uyu mukobwa no mu bakire wahaye impeta yazahabu n'umusinzi aragenda yigurane bamuhemo nguvu cyangwa bamuhemo inzoga yitwa cundu umuntu. We niyo wanyi bagirwa nge sinzakwibagirwa. Ewe aha. Mukobwa bigaragara ko afite umutima mwiza disa atamukurikiye amafaranga. Kige. Uyu mukuru aba yaje kwikoreshereza akagare ni ratani baraturanye. Agenda yinywera kantu mu rugo hafo. Eh. Kigala. Umusa mamazi, mamazi nakoze umuti ndi kumwe na misi wisi. Eh. Agaragaye. Garampfu. Mabati yage. Umva ndi kumuriro w'urukundo urukundo ruri kunemberamo. Ah, yewe giyurya neza iyo wihaye barihaye we. Umva, asoma ya meta bamuhaye. Waboye, twibwe ubundi dukora umuti. Dufite farumasi. Iyi ni zahabu, nyine ni zahabu. Aye kisike kampe hato ne. Garatse dil. Hari umuntu wamaye impeta, intoki ze ziri gutitira umutima we utari hamwe. Yitwa Devika. Kani yitwa Devika. Turubora. Urabesha Devika nago yagwe meta. None se mubesh. Mubesh. Tomberega. Uvandi. Onda kyade. Ye nubwo yenda ubona wakoze ba uri umusore. Tomberega. Abasore nkamwe bo muri model twigana nago mwanyumva. Ariko ngiye nkora kazi ubundi yo duterese ni batereta. Uje padura. Umukobwa za kubumviriza. None se umukobwa arambira ko mukundo ya nago ndamubwira. Kera mushilota. Ta. Poye mushilota. बस ऐसा करने की बात है। तूने ऐसा कर लिया। मुखोगे आशी कुम्बिरिजा तीन्जे। मैंने ऐसा कर लिया। ऐसे रो आप फटूंगा आंसर ये एको। क्या ना क्या? उराज़ा कुम्ब गिरंगू ची। उम्बा वो मुखोगे ने दोरण दाज़ा कुम्ब फटा मोनो ची। और आंखों में आंखें डाल कर। निंदानी समुरे मुमास ये जिरंगू ने Ataragireta bona abasa arafa tujye kugenda bagurira kana abasa mbabwira ibyambayo na cyacyuye sore toge ise kalaratu tucerera arike umvigare rye waretse ngazarikoresha nta kibazo nzaza ejo bye amukobwa Adeline ah Adeli bema ah Adeli acha aya bet narindi munzira nje gukureba koko yingwe ino yicare hano gakubwa ka Kubwa gakunda uyu musore gusa umusore ntaga ajya kitaho ntaga kiteza. Bo bari no rafasi laba. Bo dokawe ntago nayigaruye. Mushi ka tayesi baraka. Narimbize. Karamureba ni Kadrine. Musore ntaga gakunda. Adri. Hari cyo cyako kukubwira. Ni ntago gisanzwe ngaho mbwira. Amufata akaboko. Sawe ni ndagaze kaho. Sinzi ko nabikubwira. Gasubuki. Ushobora kuba wakwibaza wenda ngo Sanju nahindutse ntabwo uri munseke ninkubwira ntabwo ngo useka amufata mu kiganza nka kumwe avuga ngo umukobwa azamubwira ko amukunda Bati Angelique Andre Adere ukuntu ubeze Anjali Adere Papa vanye ngwino ungaburire warwana we n'indyamire raho urasamye uri kumwe n'ubuhungu Natambwira komeza umbwire Sanju ugiye kumbwira iki Oya ntari binzakubwira ejo turi natwenyine Sibye bye Amuhana kabizo kuhita amasasu umusore afata uyu mukobwa nk'inshuti yisanzwe umukobwa akunda uyu musore Yabonye Sanju ari kwiruka byina agira ngo Sanju aramukunda Sanju amufata nk'inshuti gusa ubwo afite umwana wo mubakire yakunze Gusa yamukunza mutereta mubeshya Ujye gutereta wigaragaza uko utari ni bibi Buri muntu ntazagukundira uko utari ahubwo azakwangira ukuri Iyo ni inama babagiriye mwabwa namwe mujya gutereta mwigize uko mutari musohoka n'abakobwa mubamenera mu facture mudafite Merutsa kujya hano ngiye kunywa fanta ngiye kubona mbona amuzaraje n'ubukobwa nka butatu Nta nubwo tuziranye Simon wambare kuri ya mwana nasohokanye amafaranga cyiriyo yakonsumye byinshi ngo hangayese Pasamiri Nyine ndamwumva nyine ndayamuha ariko birantagari sawa umusore yiyeretse uriya mukobwa kari umukire nimba yeretse umukobwa kari umukire umukobwa nawe ubwo aramukonsoma nk'ari umukire
ikambenwa ku mazi ndaje mu kanya iracyari George Itawo Iskandari umusore akomeje kubesha umwana w'umubakira mwereka ko ari umukire wa danje ngo papa yitwa Tapari Tapari ni umukire nge n'ahabazi gisara humura Anjali cyangwa Sadrine akunda umusore gusa umusore nta nubwo ibyo ajya bitekereza agafata nk'agafurendi nk'akabesito aha kabesito nimba mwarabikuye kuki ntago mba mbizi sore afite uwo bari gutekereza kumbe na mukuru we hakuni no muri karitsiye afite icyuki kitwa karipana hakuni no buri kanya bareba ya meta bampaye fiancaye iyi meta uzayigumane nk'urwibutso we niyo wanyi bagirwa hazaza ngiye sinzakwibagirwa yewana sanju yego papa mwana wa fata ya 50 ugendo yabitse papa sigema amafaranga ajye kuyabitsa sasa uya je yakurino urareba iki Adeli hano abagaga kufi keza ariko nagari nakagurishije wa mwana waramurari witwa Sanju yakaguze oh god nyigasani iki Sanju yasaze hano araga kufi gahenze mubwira ko nagakunze karahenze cyane Sanju bure ni njyewe yakaguriye kuko namubwiye ko nagakunza akambwira kazakangurira wabona ratani Sanju ari hehe wabona yanguriye kaga kufe kari kamaritse hano uyaje rukanka ho bamurangiye Sanjari ngo nantu bo wicuka kabone izuba rirenga yaje kureba Sanju amubwira ati Sanju na mpamvu yo kunguriraga gakufe gahenze gasubizeyo uje na Adeline kureba Sanju Kujerano yasanze Sanju ari mu kasi kosi Iwana uyu yarazi ko Sanju amukunda kumbe Sanju ari mu kazi Sanju amukeneyeho serivisi z'amamodoka kumba ni n'amamodoka nakaga kufi yarazi ko bamuguriye kumbe yakaguriye karashika
ahuma munwa isko sanja nkunda kumbe sanja ari mu kaskas akuno barakwereka amarushanwa y'igari yarongiye araba barakwereka rano model school rasa nk'ari iri imbere na jiputire inyuma katurore papa ari gufana dore noneho ngo ratana ratsinda irushanwa ratana ari imbere arayoboye ndetse ari imbere igari ryamucikiyeho yarotaga yarotaga yabaye uwa mbere yarazindutse ewana kajye muri siporo Sanju Sanju goro rwararanye n'imyenda rwo nta mwanya rufite rwose rwasinze Sanju shona tujye muri siporo ndeka ariko tujye muri siporo rana uniform ruza rwasinze rwa rumona rwe rwa Sanju api nakora makoda nge siporo se sinzapfe kombe mukuru nawe yavuye muri siporo haracha mukuru yavuye muri siporo aranyura abandi bari he kurabona bagenzi baciye munsi babavunye muri siporo Sanju nawe ari hano se umva Sanju bigeze muri bino bintu araruhuka cyane araryama yubaho uburiri iyo rino riba ari irushanwa ni kuba natsinze umva n'ubushize wari gutsinda ni uko Sanju Shinkari yakwitambikaga umva n'ubwo abantu bose batabyizera cyangwa se batabibona ariko ngiye mbonera we wenyine watsinda Shinkari umukobwa w'umuntu icyizere cyane ku buryo yatsindwa cyane cyane papa wanjye papa wanjye akomeza kwifuza ko anarota ko natsinda Shinkari arashaka kungurira akagare yakuye mu Butaliyani kagura ibihumbi 20 by'amarupi n'amafaranga menshi utagira ngo niyayandi ugenda ugasindira ukaza utanasinze papa agiye kungurira igare rishya mfite ubwoba ko nintsindwa umutima we ushobora no kuzamufata bitewe n'ibintu azaba yankoreye sheri bakiriho dore babana buburira Juputi barimo Shinkari baparitse hano uyu ari mu marove rove rove yewe bira museka shakomerezaho rwose komerezaho iyi myitozo irimo rwose komerezaho ewana na Tour de France uzayitwara komerezaho rwose birasa nkaho uzatsinda byaramushinyaguriye birababara birabigoriye Sanju mwi iminsi ahura nange gake. Ahara nyibuka ruka keneye imodoka ngaza yintire ni wa mukobwa wo bafite garage. Sanju birambabaza. Ariko nta kintu nta gukorera. Sanju yakomeje kugenda atira imodoka kuri ya mukobwa na Adeline. Akajya kuziteretesha mu kugumva bura rero natwe rukagira ngo mankubeshe bura natwe wacu mu gitondo haba igikoma cyavuka n'umukobwa sasa bano bari hano hey diga we ture devik kane kuri ninde bari kumwe bagiye kubona wabona sura sigaye nduranya mu modoka ubari tubereye tariye iri asiyambwe yiga muri model school mu kigo cy'abatindi doro bita imbwa ari hano yewa n'ubundi yo duterese ni baterete mu parike imbere we iki diga we ndo Defika uramuzi Queen's College kihe hamara yiga muri Queen's College ari ku rwego rwacu we ntago muri ku rwego rumwe Hima kese we dosika bitu umuntu nawe wiga mu kiko cy'abatindi model wa binchuti babo eh uri papa wa Defika mbere yo kumumbaza we cunganwa n'ururimi rwawe ubabwira nibandi na muntu atinya ntago waza umubwira ngo iwanyu ni mubakire ubundi nta nimbwe bigomba kwiyemera ngo iwacu ni mubakire gute se ayo mafaranga na yaso ntagara yawe nayo wakoreye nanjye nkuko nayakoreye iwacu ni mubakene ari byo mu gifaransa baca umugani ngo umwana utwara imodoka yaguriwe na se nta jambo bafite imbere y'abana biguriye amagare yabo mugere uyu ni umurarasi kurwana nubwo bahora muri gym bakora siporo amaje yakubitwa neza njye mfite tekinike z'imihanda tekinike z'imihanda njye ndi niga ndi gangista baragikubita bagikubita ritabi bahora muri siporo urabizi mwana ivi akana kabonye muri hongo baka kiramutimbura kiramutimbura
baragiterane ni kirara kizi kurwana coach yaje gutabara nururara ukubita abantu birirwa muri gym kubera technique z'imihanda nge ndi niga bigenze bite ari gushuka umwana uturuka mu muryango wiyubashye we mukobwa Devika numwana uga muri Queen's College ni inshuti y'umuryango wacu coach nawe ni ikigoryi nkabo coach avayo ikisi coach yitwa no stress natanga kayo buno urabona uhagaze wemye tanaho ariko abahungu banje yo ntaba bakuvuna inyimbavu ari kuburyamye hasone no stress wabwira numurara ravuna mbambavuna guye mwana niga ko nururara na murutinye rwarwana bay nimba rumwe cyuye kingagi nimba rumwe amazi yitorosho ni wamenye ibintu rumwe sanje ubigeze gute nimwe mu mushuka ayikire cyaraturyaho Grand Frère nukaje nyinjirira mu madosiye dosiye zanye nzukuntu nzikemura uzi dupfuki nkawe rucaho ruri yemera shaho takare ku mukobwa nge nkundana n'umusoro utikoraho yaje kumune bite bite ufite ikintu cy'ingenzi cyo kubwira umva ngiye muri repetition ku cyumweru hazabirushanwa ryo kubyina nge nzaririmbana nawe muri na Djibouti umva aricyo nshakubwira kerekeranye n'ubuzima bwanjye menye nshaka kumubwira ko ari uwo mu bakene noneho Devika vayo tugende tujye muri repetition ndagiye reka tuzahure muri repetition nako mu irushanwa ryo kubyina none se suzaba uhagarariye cya kigo cy'iwanyu bita Xavier inzaba ngihagarariye niwe mbwiye ko uri umusani inzaba ndi umusani barakwereka Inter College aya ni amarushanwa yo kubyina yahuje ibigo byose byo muri kano gace muri kano karere abo muri Xavier murawo Xavier niwe batangiye bafatanije nabo muri Sentane baje kuri stage sheri wanjye yiga muri kiriya kigo kiri kuririmba ngo ni umukwere kuzi furo afite ararapa ntibaraparapa nka Mirabyo de Warren aza kumwereka cyangwa kane kane na Roni bekureba umusore ntawe urimo hano iki kigo nacyo ni icy'abana bakire cyitwa Xavier umusore ntawe ukirimo urese sheri wawe ari ntawe urimo sinzi impamvu ataririmbye kandi afite imirongo hajya amafuro kumba baje kuririmba n'abandi The Inter College Dance Competition. Ni amarushanwa yo kuririmba. Bimeze bite umusore yabeshye ko yiga muri iki kigo cy'abakire kandi umusore ni umuhanzi wo mu kigo cy'abatindi nubwo atazi iby'amagare no kwiruka ariko iyo bigeze mu byo kuririmba nawe nyine niho yigaragariza agaragariza talent. Itarano ikigo yabeshye shiri wanjye ariko kuki ataririmbye cyangwa yarwaye cyangwa se ari mu bafana umukobwa yareba no mu bafana ntabonemo wa musore amubwiye ko yiga muri Xavier bakundana ariwe Sanju yiga mu kigo cy'abakene naho barakizi cyitwa Model School babahaye umunani katurama nota abajaji bari buze gutanga umusore yaje ewana duhagarariye ikigo cyacu baza kuririmba bayambaye udutishati tubi wagira ngo umugore watwambaraga yongerezaga mu mwana dufite amajosi agera ku nda Xavier baririmbye neza ubu hagiye kuririmba Model School yego Model School baje kuririmba bacurangisha amacupa n'abakene Model School bacurangisha amacupa n'abatindi baza bambaye imyenda nk'iyo n'ubuca bari baza bambaye n'abatindi ariko bazi kuririmba yo imifuniko y'indobo n'izo ngoma n'abatindi ni Model School ariko bafite inganzo hano batindi baravuga uryane ngo ndebe sheri aho bazi kuririmba nubwo nta mafaranga yo gutanga ruswa ngo bajye mu irushanwa uyu kureba yarumi wa mwana w'umukire yiga gute ku kigo cy'abatindi gusa baririmba neza imirongo y'iryoheye amatwi imeze nk'iya Mirabyo ariko kuko ari uwo mu bakene izo ndirimbo ze nawe uzitega amatwi ibyo ni ibintu biriho uburyo uririmba neza ntacyo biba bitanze iyo waririmba nabo ufite aya giti nabonye wakwamamara ewe ga yewe gararirimba neza
bafanwa na bene wabo gusa ntabwo nabahereza none singiye ko ntabiguraho ntabwo nabahereza wese mbabeshye ndi byose nta kintu nawazo aririmba neza umukobwa yaririmbye arumirwa umwana w'umukire wa mbere nta nigute yaba yiga mu kigo yewe kiriya bariya minerivare bishyura ziriya modoka yantwaragamo buriya ni intirano wabona yaratiraga roka akamodoka nkakora no stress amutira ye buriya nibyo yewe yarabeshaho imodoka batwara n'izi ibipupe nta modoka ya orojinari wabo bagira no muri famiye yabo yose wewe umukobwa yarababaye yumva aratengushwe abakunda imodoka kubi wagira ngo bonse esanse abakobwa binaha hano nasobanuriye filime mu Buhinde niho nicayo bakunda imodoka nkaho bonke naho nkaho bonse sanse usaba byiza kwigaragaza ukuri ubwo umenya ko umuntu agukunda byanyabwiye mu bwiza ukuri pega ni masikini uyarabibona yo abasaza abajaji nabo baremeye bano bana bafite impano abajaji bemeye babasha kumva umuziki neza babonye ko abantu bafite impano nubwo nta yagiti bafite katurore babanateguye stage yabo neza cyane mu mikoro yabo make ariko kuko nta mikoro bafite usanga babasuzuguye baririmbye indirimbo nziza uyarareba mbega umutindi ni nyakujya we natsinze muri roto bari kugaragaza ubuzima bw'abakene iyo umwe yatsinze muri roto ko ari igihe imana igira gucika kwibuka kubaho ni yesu gukira ni tombora nicyo bari kugaragaza uwakize akagira gutya akagurira abandi imyenda bakabatsa akabagurira nicyo bari kugaragaza karirimbo keza cyane baririmbye ndetse na stage yabo imeze neza bazi kubyina bakitinga neza bakongera bakagaragaza ko izi ari indoto z'umushunji barutaga bakize stage yabo iteguye neza kurusha iz'abandi kigoryi gifite impano zo kuririmba abajaji baremye mbega impano wende tarazigendera iriya ni tagizi nation uriya ni roni baririmbye neza iriya ni model school umukobwa yaribonye ko umuntu ni umutindi ngwino tujye kubyina nitwe dukurikiye tugiye gupafominga uriya musore ni umutindi yari yaripashe muremure umukobwa yararebye abona n'ukuntu aserebura avugiriza abona aserebura gikene pe nta aserebura gikene avugiriza bamuhaye amanota umunani ku bakene batatanze giti ureba abanyamakuru n'abajaji nabo tumuha atandatu kuko nta giti yatanze undebere nimba uri umujaji uri n'umunyamakuru uri kureba uri hano mu Buhinde nasobanuriye filime umenye ko biriya bintu ni ubupfura buke biriya mukora ntago muri shyashya nge ndi shyashya ba bantu mu bakire dore ngo baraza kuririmba katurore bimeze bite ese nkubeshye ese nyina n'abana bo bazana ibikoresho bazana ibyuma byose bishoboka by'umuziki bazana ibyuma byose baba batanze na giti baba batanze junior uyu we ikikwereka umuhanzi w'umuhanga bagenzi biye bari kuririmbana n'abafana kuko nta fiti n'abafite kuko aba yiyizeye umva ikiririmbo kibi baririmbye ururirimbo rubishaho ugereranije na bariya bavuyeho ariko ibikoresho barabifite nabo ndetse baba banambaye neza
baririmbye ururirimbo ruraho La Djibouti ifatanije na Queen's College bahanganye na Model School n'imibyinire yabo iraciriritse ariko amafaranga hakubisaraho urushya burya amafaranga ni musema kweri bafite amajwi ameze nk'ayo umuntu wigeze kwiyahura umugozi ugacika hari umuhanzi nani na mu Rwanda rero numvishe ndetse ni n'umukobwa hari n'uw'umuhungu iyo ari kuririmba neza uba wumva ijwi rye risohoka nk'iry'umuntu wigeze kwishyira mu kagozi agiye kwiyahura umugozi ugacika bikaba byarahungabanije umuhogo we niko uwo muhanzi kaza aririmba n'uwo muhungu niko baririmba umunsi umwe ningira gutya nzabarondora umwuka nabamishurira neza nzabarondora to stage yabo birimo igikoma cyavuka ubona basamye iwana amajwi yabo ameze nk'ay'urugi rutarimo amavuta bafite amajwi mabi agakobwa kararimba nk'akigeze kwiyahura umugozi ugacika bikaba byarahungabanyije umuhogo wako n'umuhungo nuko barabaginga buriya bari kuririmba cyangwa barasamye umva ijwi nanjye uyu namurusha nubwo ntabishobora kuririmba aho kuririmba ariko napfata ko ntago nabishobora pe sinababeshye ariko mba mbyumva neza nabyumva bababeshya n'abababwiza kuri ibyo nabibumvira kuko ibya bigoma bikubita bisakuza nta butumwa nta mesaje bya bigoma busigaye mukunda byo gusunda mu tubyiniro ariko nta butumwa buriho bend over umuntu akunama bend over ariko ugasanga indirimbo iraho abana baririmba nabi ariko batanga giti none si ubwo batanga giti nyine nta kuntu twagira batanga giti barazinguka nabo mu gikoma cyavuka tubahe guma guma aho ngaho ntuhave rya rushanwa ribera muri Kenya reka turebe watsinze n'indi nawe unyumvire moderi wapi La Djibouti ni itsinzi ibaze nawe kubera gutanga giti ari abana bo mu bakire ariko na bibiliya irabivuga mwe muri hasi twe turi ju umva iyo turenze tuba turenze we ngufitanye n'umwana nagutwaye wapi hari kera shabu ndamufite tugaruke hano umva ngiye kuri banki nshobora gukererwa iyo bari guhindura ari guhindura tarifu alo sanju devika ni devika eh devika misirwa bite mbare kuba tutahuye nyuma yo kuririmba iyo duhorane kukubwira ibintu nk'ibi ngiye kukubwira uratangaje sanju ntabwo nari nzi kuri igitangaza pe wa musore we kumba ari kumuvugiraho wari uko igihembo cya mbere waba naragakosa nakoze katumye batampa awadi ntiwamenye ntabwo wabyumva reka tubyirengagize ngiye kuza aho ngaho ku karesitora bita Mary Lord tubonane saa mbiri sawa kubwa yarakaye yabishwe n'umusore amwereka ko ari umukire umva se mvuye kwa muganga mfite umuriro kuki uri kuzenguruka kandi urwaye ndatashye Anjali wanije imodoka mu igaraje ry'iwanyu hari iriyo ugiye se defika agiye kuza kunsura kandi urumva nansura ngomba kumudoropinga nkamuha lifuti nkamugeza iwabo Anjali hari igihe njye numva ari nk'inzozi nibaza umukobwa w'umukire nk'uriya wa defi k'ukuntu yankunda sanju ngira icyo nkubwira ese ko kuri shuwa ko defi kagukunda hari igihe abakobwa bashobora kuba bakwitiranya ibyiyumviro byabo ntabwo ari ikibazo cyo kwibeshya ese defi kageze umubwira ko uri umukene ejo ariko yarambonye ndi kuririmba mu irushanwa abona ko ndi umukene wa ntabwo ari ngombwa mbimubwire
Esha kubona uri kuririmba mu muri mu kigo cy'abakene yahinduye indoro. Agresiba ati tumuje kongi gari. Yaza kwa yarabikoze nago yari kumumagara. Yamamagaya ntakagize ngo ndarenze yagiye no kuza kundeba. Abakobwa bose ntago ari ibiryaba resi. Defika atandukanye nabo. Ntaga kundi note. Usenze ko yari. Sanju nuka bikigoryi. Mere ndi kushaneka bya. Ucuvuga ubugoryi ahubwo wiho. Impamvu ndi kukubwira ibi ndi kukurinda kugira ngo utagwa mu makosa. Sinshaka kukubona wabashwe mu rukundo. Anjali, ntago nishimiye bino bintu uri kumbwira na Adeli. Mukobwa yarababaye nacaho. Akunda uyu musore, umusore ntamukunda ngo azi ko umwana wo mu bakire yamukunze. Kumbe bari abakobwa bikundira ibintu ntago bakunda abantu. Mva Adeline ni inshuti yacu ntago ugomba kumubwira uko yiboneye. Mva Sanju bye turagutaye tumaze kubona kurimbwa. Wizirika kubana babakire baraho basamye. Mukuru aba yibereye mu kazi. Ntacyo bimubwiye we yicisha bugufi agaragaza uko ari ubukene bw'akabwakira umukunda umwange ntibimubuza kuramuka amahoro ndetse akanagukorana waba yishimye ubundi rega icyo tubura mu buzima ubuzima ni agiye kubona bona wa mukobwa yari yiteguye twicare hirya yasohokanye na Shinkari yari yaramuteranije na Shinkari avuga ngo Shinkari atera abakobwa amadaka yihakana yabonye umukobwa wabonye urasiba umukobwa wasohokanye hano ubushize shaho dutegeka yaje kubakira ubwe kugira n'uno yiyakire yibutse kwiyakira kererewe ichi ndafika urafata iki hano se buno bafite ikira kano ga kantine karaciriritse nta kidasanzwe bafite ibazi ubwo twahageze reka dupfe kwanywa gakawa turebe ko bano bakene uyu mukene uri kutwakira twamuha ka tipu ibaza amagambo y'umukobwa umva agenda utuzanira udukawa tubiri umenye neza ko ibikombe byanyu byogeje neza ziriya mikorobe zanyu nk'uko mbikubwiye nta kintu mpinduyeho umva mu dukombe tubiri twikawa usukura musore nta nisonagira we yarakubeshye ariko ni urugero rwiza rw'abasore b'abatindi baturuka muri model school agiye kubiserivira w'ubwe mukuru agiye guseriva reka bari njye userifa none se petit frere karasika akobwa bateretaga reka mba serive harya ngo ni umwana w'umukire bita tapari njye niko yambwiye ngo ni umwana w'umukire none se kuki umwana w'umukire yaba ari hakunino wabona papa w'umukire yamwirukanye akaza gukora hano mu gakantine gaciriritse umva kumucyurira umva inyuro hari ubukobwa bukunda amafaranga kubi wihagarariye ijuru y'abakiriya ashaka do genda ubutegura fakture turangize ikawa wayibonye tubone n'ukuntu tugwa ka tipu umusore yararakaye sha yari yari ipashe muremure byo ngo ni umwana wa tapari riga ni umwana w'abakire bano bumvishe ko ajya yihakana so ariko uzi kwihakana so ukita umwana w'undi mukire genda umwana w'umukire runaka ukihakana papa wawe ariho ahari muri kumwe ukamwihakana ngo nuko ari umukene n'ubundi ni ububwa yaje ubuse papa wanjye ubundi namwihakaniye iki ibaza icyo kintu yakoze yihakanye se agerageza kwita umwana w'umundi mukire iso nubona adafite amafaranga ntukagire ngo nuko ntaka atagize aba yarakoze ibishoboka bikanga sheri ndaje reka nkuzanira akantu sawa izi karashika zikunda amafaranga ariyo utangira kwicuza amafaranga wataye kuri karashika ugira ngo uyemeze zibagirwa vuba jya uyamena mu maniga uyashyire ku muryango wa kuzibagirwa vuba ntabwo yakwibuka ndabizi warambwiye ngo amafaranga ntacyo avuze kuri weho warambwiye ngo ahazaza ni inkena ntacyo bizabikubwiye nari ikiniraga nagira ngo nkurye warambeshyaga ese nkubeshya niwe watangiye ibinyoma umbeshya nta burenganzira ufite bwo kunyita ko nanjye nakubeshye ndabyemera narakubeshye ariko njye wenda nijijishije ngaragaza ko nari umukene ariko weho warambeshye ugaragaza ko utari umuhemu ubwo nakubwira ko ndi umwana w'umukire bita tapari warankunze nkubwiye ko ndi umwana w'umugabo usanzwe witunyanga dore wahisemo gukundana na Shankari Marihotara wirengagije imico ye mibi yego nyine namaze cawo nta kindi ukiri cyo usibye kuba uri ikiryabarezi uri godiga umukozi w'ibyinyo uri ikiryabarezi umukobwa mutera urushyi
Jendi chirija abarezi na kuri iki sabandi tubarije imodoka we na kuri iki usibye dufaranga duki. Iregura vuga. Na mutima bagira. Ni kibazo cyo Devika. Let's go. Ntacyo tugende sheri. Ngo naramuriye muri iki sadafite. Umva hari ka tipu nasigiye mukuru wawe kudufaranga 10 ugenda tuguye turebe ko ari cyo twagufasha nawe uzazamuka gake gake. Hano asigara ibindi bigoriki. Are buci bake kya kraha. Ato Devika. Ngana kuri kutuhisha isura. Isura yawe yihishuriye mukobwa ntarubwo yayiha gaciro ko kuyiciraho nuko mbikubwiye. Isura yawe ntarugura mukobwa yayiha gaciro ko kuyiciraho. Yararaka yo bari gutukana ibandi. Murebe mwana yereyise umwana wo mungagara arimbo. Mbobi box box. Nashaka bamuvuga. Tangira kubita abana babakire abandi bavayo. Iyi mbwa yitwataka baracyataka. Bya bigorye bigenze bye bivayo. Isanga bari kumutimbura. Mufati. Sere baramufashe. Umutimbure sha. Ngura intwari yo mu kigo bita model. Batangiye kumukubita. Mu bantu inshuti zizireba. Kututinyuka gutereta umukobwa muri Queen's College uzikuri umukene. Sasa impamvu bano bahinda ukomeje kumva bavuga ngo gutereta umwana wo mu bakire uri umukene. Abahinde na n'uyu munsi wa none ngiyemerutse reka none mba amakuru bari mu byiciro. Ku buryo niyo mpamvu uzasanga umuhinda kwiyemera yigize wa danje kuko wenda cyeka ko guhemba. Nuka zikiyo mu buhinde umuntu akurusha amafaranga umwuba ukamukora no kubirenge. Baba no mu byiciro ku buryo usanga hari icyiciro cya mbere hari middle class hari abo mu cyiciro cya nyuma ku buryo batinyana iyo umuntu ari atari mu cyiciro cyawe ntago wemerewe no kumumenyera ngo umuvugishe. Niyo mpamvu usanga bavuga ati ni gute tutinyuka gutereta umukobwa nkuriye wo mu bakire. Hariho birakazi bafite ivangura rishingiye ku mafaranga ry'ubugoryi ngiyemerutse ndumirwa cyane. Ego mukuru yaje gutabara kuri we n'indwanyi urunarwo n'indwanyi nkururara rwose rw'imihanda rwarwanye mu tubari twinshi yarwaniye inzoga arwanira itabi arwana na rifanije kubasanga rigara nibandi katururi mukuru we n'indwanyi yaje gutabara cya Petit Frere. Yo mukora mukuru we hana byana byo mu mireto bari kubyereka imbaraga z'ikijumba. Hey we imbaraga z'ikijumba no zarakoze Garam Frere ibijumba byamubayemo byinshi kiri umuntu akigira urugomo ku buryo Garam Frere azatabara atazi nibyo kiri kurwana n'abantu gipfa nabyo. Basigaye hano imbwa gusa yasigaye batuka. We we imbwa imbwa mwese mutahe tugende Petit Frere winsunika se wimenyera Garampfu ndagweye gasupu ntukivange ibibazo bya bariya abahungu bo mu gikoma cyavuka na n'ubura cyari ku kirego cya Devika kweri niwe uri kurwanira imirwani izakugeza ahantu habi. Iyo nagerera igihe bari kuba bakuvunaguye nari kubifasha njyenyine ubundi ninde waguhamagaye inguzu n'abari ariko wigize umutabazi. Urashaka kwigira umuntu ndenze urakomeye turwane urandenze Garampfure we murabona gukubita ufite ubwoba tera box igomi Garampfure abari Garampfure na rutugu rusumba ijosi iyo rubigerageje rukubitwa inkonisha yaramukubise buriya Garampfure yakwikubitira ariko ntihagira abandi bagukubita byamurakaza buriya n'umubyeyi mushobora kumukubitira umwana akarakara kandi wamukubita akanakabya akamuvuna ariko ntababare ko nabahaye ibihumbi bitanu ngo mujye kubibitsa kuri konti ngo abatsanze y'igihumbi dore inyatsi zaziye rimwe. Amafaranga ndabyibutse nayahaye cya Sanju papa vayo Sanju nanone warwanya wa mujinga we naguhaye ibihumbi bitanu ujye kubibitsa kuri konti banyeretse ko hariho igihumbi ni ukubera iki wabikije angahe nsubiza papa nabikije igihumbi ibihumbi bine bisigaye wabikoresheje iki yabiguriyemo ka gakobwa umukufe nta nubwo kabyibuka narayakoresheje
yakoresheje iki? Mbwira amafaranga ibihumbi bine yakoresheje iki yandi? Arasa amafaranga nari naguhaye ngo ukoreshe ibyo ushaka, sobanura wayakoresheje iki? Wakiniye urusimbi kumbe yahaye ikiryabarezi. Nta n'ukuntu yabwira se ngo nayagurimo umukobwa umukufi. Papa ntabwo nakubwira icyo nayakoresheje ariko nzayakwishyura. Unyishyura ukora he? Nkora amanywa nijoro kugira ngo ngurire mukuru wawe igare azahatane mu marushanwa. Icyo ukora ni ukwangiza amafaranga utanatekereje. Sokera mu rugo, ntuzanangarukire mu rugo. Dore ngo baramwirukana mu rugo. Yabikoze agira ngo ashimishe umukobwa, mwereke ko arenze. Biriya bintu byo gushaka kwigira wo mutari bo bizabakoraho. Utufaranga ufite urashaka kuduha igikobwa gute se? Cyo umubwira ati karashe. Hari igihumbi rero. Hari bibiri. Akaskos. Na urashaka kwikina. Wigaragaza uko utari. Uzi ko karashe kigende navuga ngo uri idaji, iriya daji uza amafaranga na iriye. Niko niko dabo yambwiye ibyombo byose. Kwereka muri iryo joro umusore baramwirukanye. Gusa mukuru waramukunda. Abavandimwe mukuru yarabyutse amuzanira igikote. Amuzaniye igikote n'ikiringiti ngo amworose yasanze kagakobwa kari kumworosa, yaraye inganje. Ewana. Yasanze kagakobwa kari kumworosa. Ah, ndabona afite shero umwitaho. Yasubirayo. Muze mu rukereraho reberekeje. Ni Papa wa Sanju. Pedali. Papa. Dili jaga cycle lani di zurur. Nama mpye kujya muri Dili kungurira igare rishyashya. Meri brand cycle tike. Igare rishyashya mfite ryakora akazi, nama mpye kungurisha mwana wareka ngugurira igare rishya. Ndagaruka saa 5 z'ijoro. Muze. Ah. Papa. Ndakwinginze babarira murumuna wanjye Sanju. Nyahunga. Yamwirukanye. Ndaza kumubwira uko byagenze ntazongere gukora amakosa. Muri katahe. Sawa. Bwira ikigo ry'igitahe ntari bi. Muze yarakibabariye cya Sanju, n'ubundi arabizi ko yagendesheje. Tuna n'ubukira cyaryamye ku buryo kiryamira niyo cyaraye inganji. Kikabyuka nka saa 8 z'amanywa kandi cyaraye inganji. Rwo ni urunebwe. Mukuru yavuye muri siporo asanga rukiryamye hano. Nk'iyi mbwa koko. Reka rwita. Ishiye. Sanju kutari deliga. Papa yagiye muri Deli aragaruka saa 5 z'ijoro. Ndamu gusabiye imbabazi, yavuze ngo uze gutaha mu rugo nta kibazo. Ndabizi wandakariye, ntabwo nagombaga kuba nagukubise. Ubutanzi irengagiza kuri mukuru wanjye, nanjye ngukubite, buriya nakubabariye. Fata n'ibiringiti byawe. Iki kiringiti si njye wakiguhaye, ni Adeline wakikuzaniye. Mbabarire. Shake hands. Basi reka dukorane mu ntoki, tubabarirane ndakwiyamye. Muzane ikinyinyiti na Adeline, razi ko ari mukuru wakizanye. N'ubundi muranyanga, sasa ibimugi n'ibiyobyabwenge ukuntu bikongoza ko famiye kwanga. Baba bafite amafaranga ya nuko nyine kiba gitekereza baranyanga. Kumbe nuko ari ikigo gikiraho gusa. Barakwirika. Akuru rufite igiti. Mukuru wari muri siporo. Ariwe bita Ratani. Muzira agenda umujugujugu mu igare. Mukuru edore ngo baramutera umujugujugu. Ninjoro yakubise abasore b'inshuti za Shinkal. Dore ngo baramwataka. Wakubise amaniga yacu. Ijoro ryahise wakubise amaniga yanjye kuko ntari mari urabatsinda. Iyo uza kuba ari nawe nari kugukubita nk'uko nabakubise. Uretse box jam tujye do sabak sikhane padega giye kukwigisha isomo eh box we mutureke reka turebe ninde uri bwigisha undi somo twigishanye bajya mu ngumi ni abasore bose katurore tera punch punch yo bose na abasore o basore karukondone ongo baka kuba kita ongo baka nguteyesha punch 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 mbretse ongo baka turadu kukura ngo nikuba twita nutufi
namwe mbahe sore nindwanye bereke imbaraga zikirayi za kumireti za kuburete reti bwanyu nabya bikoma bya bifu babavangira ivi aramuniga imbaraga zikijumba yarakinize inyuma ye turi inyuma ye bamukubise igiti ku mutwe bamukubise igiti ku mutwe uyu nawe aramusunika bari kurwanira hejuru y'umusozi dore ratani ngaramanuka ku musozi bano nago bashaka kumwica na abanyeshuri nkawe ni bimwe byo kurwana by'abasore by'urugomo dore ngo barabona bakoze amahano nabone bifuzaga kamanuka ku musozi kwari ukurwana ko kwemezanya kwa gisore bashidutse bakoze amahano ari byo usanga umuntu ngo yakubisunda mukubita ingumu umuntu ayitapfa twebwe nka leta nago watubwira ngo nago nabishaka namukubisa akagumi inga yitapfa uba wamukubise nyina gapfa uba wishe umuntu nisheni shatani yakoze impanuka amanuka ku musozi ari ku igare umva ukuntu bahimbye inkuru bamujyanye kwa muganga yo kwa muganga ratani bamuzanye kwa muganga ameze nabi yehe muganga ndi murumuna wa ratani ese araza kumira ate papa ari ari muri deli aragaruka ninjoro va muganga aramira ati umva tugiye kumubaga nago nagira icyo nkwizeza ndakubwira ni tuva mu kumubaga yarumiwe mukuru ngo yakoze imanuka gusa yakubiswe turabizi dore muzeni bwatashya azanye akagari gashya biriya byana byo mu bakire byajyaga bimusigisha igare rishya muzani kave witiki gare muze afite igikabyo nawe ni umunyamugi ni umuryogo iyi ni ratani we guzani ave witiki gare sha iri yambaga none uzayitsinda sha niko bisaza bivuga byiminze iri yambaga uzayitsinda sha amagara ratani amagara ratani uyabuze n'icyo amubwira muze avuye kumugurira igare amarushanwa aregereje papa ngano ni kibazo cyo nakubabariye ariko ikoso wakoze ntuzarisubira ryo kurya amafaranga ya konti genda uhamagara umwana wanjye ratani papa yakoze impanuka ari kwa muganga bari no kumwongera amaraso ratani ameze nabi muze yaraje arumirwa ibaze kuba uvuye kugurira umwana igare habura iminsi mike ngo irushanwa ribuvuga ati umwana wanjye ugomba gutsinda irushanwa warabitse udufaranga ureba ko umwana yazatsinda irushanwa ugasanga umwana ari muri komati taperi umwana ameze nabi aze yarumiwe umwana ameze nabi yarakeneye operasiyo ihambaye ubu aracyari muri komati taperi ntabwo muze nakwizeza ibitangaza ameze nabi pe muganga niko yamubwiye nk'uko mbikubwiye ntacyo nongeyeho sinakwizeza ibitangaza ngo nguhe ibyizere bidahari umwana wa meze nabi muze yaje mu rugo muze mu rugo wibuke yabyaye abana babiri uyu nibwo yibutse inshingano zo gutangira gutekera muzehe ubundi watekaga nisanju mwana wa ntago narya nta peti mfite umwana wanjye we narubwo nkubara nk'uwanjye regura uruwe ibiyobyabwenge umwana wanjye ameze nabi muze ntakirya muze akunda umwana we kuko umwana we ari kumurunga ameze neza uyu nawe akabura apeti yo kurya muze yazaga anakarira yari amaze igihe akoteza udufaranga arebe ko yazagurira umwana we w'imfura akagare ngo atsinde irushanwa none umwana habura iminsi mike ngo irushanwa ribe nta n'undi wenda afite wavuga ngo arajya mu irushanwa wenda agarura icyubahiro cy'umuryango undi ameze nabi ibintu bye bikamubuza yabona papa warira ntabwo yajyaga yita ku muryango ngo amenye papa w'abatekereza iki abapanga iki nibwo atangiye kubona ko ibintu bikomeye mukuru wari muri koma papa wari kurararira nawe yazaga anakarira bimeze bite yo aje anararira sanju umukobwa avayo gira umutima ukomeye komera mw'ibi bihe yego ijoro ryahise natukanye na ratani twatonganye twanarwanye
yaje kunsaba imbabazi agira ngo nturishe ariko namwimye imbabazi nanga no kumubabarira hageze ikimubaho ndamwimye imbabazi byagenda gute wibuke ratani mu gitondo rero musabye imbabazi amubwira ati twiyunguye yanga kumuha imbabazi ese ubiragenda gute papa araza kubaho gute ko ratani yarasobanuye buri kimwe kuri we Arthur papa wawe nawe usobanuye buri kimwe kuri we wapa mfata nk'ibandi kisa rigoma ryamunaniye ugiye cyakabara uyu mukobwa niwe umuba hafi wa mukobwa atajya akunda umwe abona nk'umubesto gusa si umukobwa aramukunda usure nta kindi yakoze yatangiye kwibuka kera we na ratani bakiri bato bakiri abana yatangiye kwibuka we na ratani bakiri bato nuko bari babayeho bazengurukana yahindukira akabura ratani uyu ni sanju akiri muto iyo yahindukira akabura ratani yarirukaga kamuhiga ratani garamfure iyo yaburaga ratani yarirukaga kamuhiga we wa mujinga kuki wanyinishaga ratani yatangiye kwibuka bakira abana ukuntu bari babanye ubu ratani ari muri koma ibyo byose arabyibuka Uriya ni kisi imeze ubona agaciro k'ikintu ari uko utakigifite bari muri koma uratangiye kwibuka uburyo bari babanye n'urukundo bagiranye ariko akimufite ntiyabibonaga namwe buri munsi ndababwira nimero yanjye iba muri mobile money ariko ntimukora akazi ugiye muzamwumva nakiri gukora akazi nibwo muzibuka kumbwira reka basi tuyohereze ugaruke no ese mbabeshye reka mba ngomba kubaha n'ingero zihuje n'ibyo ndi kubabwira akareba udufoto bakira abana ari bato natana ari muri koma no. bakira abana bari bafite urugomo bamena amadirishya y'abaturanyi n'amatopito bimwe by'abana bose ari kwibuka we na ratani ibyo banyuzemo bakiri bato ubu ratani ari muri koma kanya kose yanapfa umuntu uri muri koma kanya kose yapfa akibuka garamfurere wamutoza gutwara igare ratani ratani wamwigishe gutwara igare ratani yatangiye gutwara uduhemba akiri muto papa amwemera cyane nabyo arabyibuka uyatwaraga udukombe tw'abana nanone wamukomezaga nta wundi na Adeline nanone umunsi mu ishuri umusore kujya kwiga bikanga isura ameze nabi ari muri komati itaperi ratani papa nawe akibuka ukuntu ratani yakoraga siporo ratani yari umwana ukorana umuhate ibintu byose ngo ashimishe se muzehe byose arabyibuka nawe mwana wanjye sha yo ameze nabi baraza bakamupompa umwuka bagasanasana abaganga buriya ntabwo baba batagize umva muhe musohotse mutariyo ibiri kubera hano mukanahamuka ratani yakoraga siporo ikigoryi kimuri wa kigoryi wakoze siporo wa mujinga wari ku wundi unyinjirira ute akibuka ratani ibyo yajyaga amukora kera yajyaga namvangira bagaserera muri dushe babaga bari kumwe itabi yarinywaga ratani ari kumureba avuga petit frere wazaretse intore hariyo ungurira byose akabyibuka n'uburyo bajyaga barwanamo akabona muzehe ntakiryama umwana asigaye yita kuri se papa basi fata amatungo asigaye abona se yarahangayitse none ntakirya muri bya bindi yabonaga bidafite akamaro bimwe byo kujya gutereta yibeshyera ibyo atari byo kuri resitora ntaseriva abantu ubungubu asigaye aseriva abantu bose agakora akazi kuko asigaye abona ko ibintu bikomeye burya hari igihe wibuka ikintu cy'agaciro ukererewe ariko iyo urebye neza buriya usanga umuryango aricyo kintu cya mbere ugomba kwitaho iyo urwaye uri ishene famiye niyo ikuba hafi abandi bose barababeshya uyu ari hano yabonye bazi bamuhamagara biruka aravuga atarapfuye yabonye sanju adiri adiri na yaje yiruka amuhamagara sanju ratana avuye muri koma agarutse ibuntu aho ratana agarutse ibuntu buriya kuva muri koma ni ikindi gitego butsinze yavuye muri koma koma ariko uzi ko umuntu aba ameze nk'umupfu ntakumva ntavuga ntagira ate
kuba vuye muri koma byonyine yaje yishimye byibura sigeje no kristo ragaserva abantu bize kubona ko na mpamvu yo kwigira utariwe wishyira hejuru ubuzima ni buto ubundi nimba nge mfite ubumenyi bwinshi ari ibintu mbanze iyo umuntu agiye gupfa ikintu cy'ambere yicuza ibintu yarashoboye gukora atakoze nicyo kintu ngo cy'ambere wicuza cyangwa ibintu warashoboye gukora ukagira ubwoba umva kavuye muri koma yaturega kuri polisi kare twe twatumye ajya muri koma byagenda uti baba ndi bamukubise bagira ubwoba byari kuba byiza yaza gupfa aho kugira ngo azanze mukaduteze polisi amazi babasore bamukubise batangiye kuvuga ati byari kuba byiza yapfa aho kugira ngo azanze mukaduteze polisi ndatana harwariye arundi waje kumureba wamurayeho ni wa mushiriwe waje ni shinkal barifuza ko yapfa nugira icyo uvuga ingaruka zizakuba wose nziza ntuzaduteze polisi uranyumva uranyumva muraho turakwifuriza gukira turanabasengera ajijisha umukobwa gusa namubwira tutazagira umuntu ubwira ko ari twe twagukubise bitihise iyo umuntu buriya akubwije amubwira ati uramutse ubikoze bitihise ntacyo aba atakubwiye niko bamubwiye ratana ari cyo uri kumisha ni igiki nkubwire yarabimubwiye bwarakeye sanju urakeka nzajya mu irushanwa nkore irushanwa rirabura iminsi mike mu imiti wanu cece ku irushanwa ntacyo riba rimubwiye iyo nabona icyumweru cyo kwitoza njye nakora irushanwa nkatsinda ese icyumweru nzakibona kibura ngo irushanwa ribe umva haracyasigaye ukwezi n'igice kugira ngo irushanwa ribe uzatsinda umusore akunda irushanwa yego ndabizi asigaye ukwezi n'igice ariko kuri inshuro none uriya musore nzamutsinda kuri inshuro uriya muntu nzamutsinda sanju azatsinda shinkal yarebye muzehe muzehe yirirwa agura imiti udufaranga twashiriye mu miti nzamutsinda umusore gutekereza irushanwa ntashinga ariko arashaka kujya kubyina mu irushanwa gute bano baba bataramara no gusona barara basohotse wano sa sanju mu ishuri yaraje atangira gutekereza adeline avayo tugende anjeli salme adeline uyu mwaka nanjye nzajya mu irushanwa ry'amagare ngo iki nubwo wenda ntabasha gusimbura mukuru wanjye ratani ngo mbe byibura uwa kabiri ariko nzagerageza uko nshoboye nanjye njye mu irushanwa sanju nzagushyigikira nzabana nawe mu buryo bwose bidatinze sanju yakoze iki yaje gutangira imyitozo sanju yatangiye imyitozo arivugiye ati nubwo ntabasha gukora nk'ibyo mukuru wanjye akora mu irushanwa mukuru we wibuka ajya uwa kabiri habuze gato bana mwibye ati ariko nanjye nzakora uko nshoboye ngerageze byibura ndebe ko najya mu irushanwa nshimishe papa wibuka uyu musore ubundi irushanwa ritangiye ahita avunika bahita bamuvuna baba baramuroze ngo kubera kumwanga irushanwa rigitangira ahita avunika niko ajya abeshya baranyanga banziza ko mfite tara bahita bandoga umusore atangiye gukora twa pompaje gatanu akora pompaje ebyiri akahita ananirwa igihasha itabi nikotine sha wapi akora pompaje ebyiri wana we umukobwa aramushyigikiye gusa sanju yavuze ati byibura reka muri ka siporo ndebe ko nahinduka nanjye nzajye mu irushanwa yatangiye kwibuka mukuru amubwira turiya mukobwa kubera gukunda uramufatirana ibyiyumviro bye turi tariki 21 mukuru we ntago ameze neza ntarubwo yabashe kujya mu irushanwa murumuna we aravuze ati reka mfe kugerageza ndebe ko ntazapfa kujya mu irushanwa nkareba ko byibura hari umwanya ntazabona niyo waba uri uwa hafi hafi aho iyo nagerageza bikanga ariko papa nkamushimisha atangira gukora siporo bimeze bite siporo ka siporo sore bitangira kugenda bizana none gusa agakomeza kureba uyu mukobwa sasa uyu musore asigaye ashyira ubwenge kujya akareba abamukunda n'abamubeshyaga ko bamukunda ari ibiryabarezi
asigaye none ashyira mu gaciro, asigaye abona agaciro k'uyu mukobwa. Umukobwa mwitamu ba hafi, iyo afite ikibazo ni umwitaho, atangiye kubona agaciro k'uyu mukobwa. Mbere ntiyabibonaga kubera ibitabi. Adeline, hari icyo nshaka kukubwira. Maze iminsi niyumvamo. Igiki? Mbere nagufataga nk'inshuti yanjye hafi, nk'umubesto. Ariko byarakuze nsigaye ngukunda. Umukobwa iki nicyo yari ategereje. Nyuma y'igihe kinini nabitegereje, umusore yabonye ukuri. Yabonye abamukunda n'abamwanga. Abagukunda n'abandi bagukundira ukuri, bakagukunda mu bukene bwawe, waba ufite n'amafaranga ukabona ntibayitayeho, abo ni bo bagukunda. Umusore yatangiye imyitozo, akomeza kwitoza katurane. Utariki ari kugenda yigiriza, utariki aragenda arazamuka, ari kwerekeza umunsi w'irushanwa. Umusore ntabwo agamije gutsinda, nawe yabyivugiye ati ndabizi sinagira haratani mukuru wanjye, ariko nzagerageza. Mu byumweru bitatu cyangwa bine uzabasha kujya mu irushanwa, ariko akaguru kawe ntuzagakoreshe cyane. Ibaze bari kumutega ukundi kwezi, kandi iminsi y'irushanwa yageze, bari no kumwiyamaga akaguru ntakagakoreshe cyane, kandi akaguru niko kanyonga. Wabaza aleluya, niko kamutunze hariya na cyande kindi. N'ubundi gutsinda shinkari niyo yatsinda utari mu irushanwa, ntacyo byabivuze. Bari kwerekwa mukobwa karipana, hari undi bakita nde, ndakizi nacyo gitunzwe n'akaguru kinyonga, bakita nde kitari aleluya. Iri ni igare rya ratani, harabura gatungurikire. Sanju rino gare ashaka uzarikoresha mu irushanwa ejo. Uyararira ni karipana. Uyararira ni karipana akundana na ratani. Karipana ni kibazo ki? We naguze agahinda ratana afite. Nakahe? Yakoze cyane kugira ngo azagemurire rino rushanwa bu wa mbere. None ararwaye, ari kwa muganga, rino rushanwa ntabwo azarijyamo. Kandi uwabiteye byose ni Sanju. Ibuke Sanju niwe watangije intambara, mukuru aza kumutabara bituma abandi bazikwihorera. Iyo ataza gukinira ku bantu ngo arwane n'abasore ba Shankari, ntabwo byari kuba. Ni Sanju wabiteye. Iri banga nkubwiye ntuze kurimena ngo ugaragaze ko Sanju ariwe wabiteye, bigatuma mukuru ajya kurwana, bigatuma mukuru we ba Shankari bamukubita. Turivuge, abibwiye Adeline. Kumbe iyo yabyumvaga, amenya bakubise mukuru we, n'impamvu bamukubise kari wari wabashotoye. Yarababaye, abona ibigoryi by'isiragiza ku mamoto, wari yarekanze nica umuntu. Ibuka we ni umurara, ni ijisho kurindi, iryinyo kurindi. Niyo prinsipe ye, ni iryinyo kurindi, ni koma ku yindi. Ndabashyira muri Kongo nk'uko basanze mukuru ari hano ku igare rishya bamuguriye. Koma ku yindi bagushyize muri koma, ndabashyira muri koma zano n'umujinya. Dore umujinya mukuru wa kujya utambwiye nkubwira iki? Shinkari na bagenzi be n'inshuti ze bagerageje kukwica, uraceceka kujya utambwiye? Ntabwo uzi ibyo njye na papa twanyuzemo. Habuze gatungo tuguhumbi, wari upfuye, yari ari muri koma. Byose ni amakosa yanjye. Ubu Shinkari nanjye araje mbone, kanze nkwereke. Bagushyize muri koma, ni ijisho kurindi, koma ku yindi. Akureyo isupa nanica umuntu, iriya baryita itinda. Akureyo itinda, uri mu biki? Kunya hasi. Uzi impamvu nacecetse sinkubwire? Ndagira ngo unyumve. Ubwo nagaruraga ubwenge mvuye muri koma, nasanze warahindutse. Sanju, warahindutse, wabaye undi muntu. Watangiye kumenya inshingano zawe nk'umwana mu rugo. Watangiye kwiga kunyakira, ukakira na papa wanjye nk'umuryango. None watangiye kunyegera, ukamenya ko ugomba kuba hafi yanjye na papa. Kubw'ibyishimo byawe, icyambaye icyo ari cyo cyose ntabwo nyitayeho. Mukuru, impamvu atabimubwiye ni uko yabonye umwana Sanju yatangiye noneho kumenya agaciro n'inshingano ze nk'umwana mu rugo. Ubundi yari araho yasamye.
Je ariko nanone uri kunkuramo imihanda imihanda yamushizemo. Ariko nanone ngo nabandira ijya ari biri sirimo kuko isitimo irirenze igisimu. Naguteje ibibazo. Nta kintu kimwe gize umbwira. Sanju ndabizi unyitaho. Ndabizi urankunda unyitaho pe. Mukuru we. Nimba ari ikintu ushaka kungorera nyikubwire, ikintu wangorera ni kimwe. Ndagira ngo ibyabaye byose ubyirengagize. Naguteguriye igare. Ikintu wangorera ejo rifata urijyane mu irushanwa. Ako kanya babafana. Ni bande bazatsinda abafana bisiga amarangi? Ni bande bazatsinda? Uyu arabumva. Ariko nge kuki batajya bisiga amarangi ngo bamfane? Bidatinze irushanwa ryaratangiye. Bimeze bite? Babanje amarushanwa yo kwiruka bajya kuduti basiganwa basimbuka biciye mu kibuga ari kuba medita. Abayanyweye n'ibimogi bikamwongoza ngo yamedisa abantu. Abandi babanje muri amarushanwa yo kwiruka kuduti kugira gute wategereje ka bigari bazi kigurya yaconze cyari kishigara mfurere. Sheri turagufana. Utabaye munamfana mwa mufite ikibazo mu mutwe niko abasubiza. Asura tegereje ko bajya ku magare. Ni bya bigo by'ingagare. Katururi. Kuri yaje kumwambika helmet. Bagiye mu irushanwa. Karaga kasike nanjye sinjya nkemera. Katururi. Shanwa riratangiye. Katururi wakigoryiwe wa mujinga. Umva batsinde. Katururi. Ura musore muca amazi nanjye muca amazi narabizi ko atari butsinde. Turagufana abafana afite ni babiri afite abafana bake. Mwana bareka mfe kukubeshya ko ngufana ariko ndabizi mukanyuraje umbwirenge igare rirapfumutse ari rizima. Papa nakizera mufitiye arabizi ko umwana watishoboreye muto apfuye kujya mu irushanwa. Irushanwa riratangiye uri kogeza na wundi niruvuyanga ari kumwe na akisere. Ruvuyanga na akisere buriyo bari kogeza bafite agacupa tw'amazi imbere yabo ariko amavuta baba bafite sindi shuwa kuba barimo amazi tu ashobora kuba haba harimo nk'icyuya cy'ingagi. Ako nawe arushanwa aratangiye. Katurore bazamuka mu misozi bimeze bite? Irushanwa riratangiye mwana yaje Gicumbi barazamutse bazamutse mu misozi. Katurore banyuze ku cyapa cya Pia Kalarodi bazamutse irushanwa barabanza bakajya kuzenguruka mu misozi bakaza kugaruka muri stade. Abari muri stade amakuru bari kuyabagezaho ba Ruvuyanga ba Kisere ba Gicumbi na cyandi kindi harya bagiki uwo ntago tumuzi. Katurori bazamuka kunino bari ku magare. Katurori ni ibigo by'amashuri baranyonga azamuka azamuka abana bazamuka n'abamanuka. Katurori baje baradepansanye hano bitarasobanuka neza mu kirakavu yamuvanze bamwe batarananirwa bukagira umukidistenga umwana bacawu umwana bacawu wa mbere yidistenze bacawu kare dore ngamu. Katururi bazamutse mu misozi. Katururi ku magare yabo bambere batangira gusigara. Ewa niyo ushaje usigaho abasigazwa n'imigeri umunsi uramuhaye. Bakorera mu makipe buriya bavuga ngo ikipe y'u Rwanda yatsinze fata ahambere bagiye guhagarara ni kuri piraroku bakabanza bakanywa amazi bakomeza urugendo. Abambere bageze kuri piraroku reka tubababwire abageze bwa mbere ni Rajputi. Aba ari abana bari butsinde turabazi. Rajputi iracyayoboye. Katururi aba kabiri ni uwitwa Sanje wo muri model school Nyagasana abaye uwa kabiri ate muze yarumirwa. Umwana wanjye ko nzi ko ari imbwa abaye uwa kabiri ate warumirwa kora hasha. Sanje yarabatunguye. Ahantu wa mbere waje guhagarara ni we uhageze. Bwa kabiri bimeze bite? Akurikira ikipe wari wenyine akurikiye ikipe y'abantu bane bo muri Rajputi mumwitambike sha mukitambike. Umwana arabadepansa ni Sanje. Sanje amaze iminsi umwitozo baramwitambika baramwitambika asigara inyuma arabakurikira uwa kabiri
reka turore ibintu tutakekaga. Sanjo uyu mwanya ntaga wo militariho ntago tubimuze habuze gatongo bamute ku musozo rahagarara ibigori bibiri kumwitambika bitera imibare abatera imibare no morara we abarimo naka imihanda abatera imibare avayo no morara we imihanda birimo katurore abatera imibare kumwitambika batera imibare azamuka inzira ya bugufi ni mubi cyane intore yishakira inzira cyane ko akunda no kunywa intore leta base rekisiyone abacaho katurore garara abadepanse yaba depanse jasigarana n'uyu kumutera buretse buretse wenda nakurwaye baparika nabi bombi we na shinkari baparika nabi baparitse n'abaramanuka aha uyavayo kigoryi kansubire muri turu di y'ubuhinde ntahujya ntahujya amufitiye n'inziko nasezeranije ratani ko nazamuhorera ariko ntago nakubabarira punch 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 n'abandiri babarira kubera wewe umuvandimwe wanjye ntago ari mu irushanwa kandi arabizi umuvandimwe akunda irushanwa reka nze ngukubite ugire ngo uri ingoma y'abaporoso reka nze ndebe ukuntu burangize rero irushanwa nambara dore ngo barabacaho hano bahugiye mu kurwana umwe ari guhorera undi kandi baraba mbere bari butsinde ariko bagiye mu byo guhora iby'inzika sore bagiye baraniga katurori dore ibindi bigongo biraza bikaba depansa bari babyanikiye wakubise umuvandimwe wanjye kigoryiwe nishyurire natani bari tubanze dutabara umuvandimwe bakorera mu makipe baze gutabara fata umusore baramuteranira baramuteranira harya ngo ntabwo uri butume ndangiza irushanwa punch urabizi baransize shinkari wegenda ukomeze irushanwa ubu wa mbere dusigara dukubita ikigoryi n'ubundi biyitirirwa ikipe y'ikigo abantu basigara n'uyu mu ntoryi n'umurara shinkari afata igare arakora acaho umusore asigaye mu mirwano ewana nanjye ndagenda abona bangubise habi shinkari yerekeje hasi kanjye mu irushanwa panci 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 kanjye mu irushanwa arashaka shinkari shinkari rero yatangira irushanwa katurebe bimeze bite amarushanwa arakomeje mwana faya asigaye afite igihaha mwana asigaye afite igihaha mwana dore ifundika fayo katurare bimeze bite atangira kudepansa abantu nk'aho baparitse agaruka kuri shinkari wakigoryi we icya mbere aragisiga cyo muri rajiputi ndaje ngo usange aho uranyubikiriye tugaruke muri sitade barategereje iyo mugeze muri sitade muvuye mu misozi mwongera kuzenguruka amaturu nk'atanu muri sitade ese byifashe bite bano ni amakuru bafite nk'uko tubibona abanyamagare baragarutse abayoboye ni Lawrence school barafana abakurikiye katurore ku mwanya wa munani hari inde ku mwanya wa munani turabona hari shinkari mari wotaro umwana wa mwana turamufana katurore gegege peti furera rihe peti furera rihe aradusebeje asebeje famiye ku mwanya wa cumi na rimwe hari model school yewana papa rumirwa ariko uwo mwana ni umwe wanjye cyangwa banguraniye papa ntabwo abyumva ukuntu umwana we yaba ari ku mwanya wa cumi na rimwe ubundi ahita avunika irushanwa rigitangira akabeshya ko bamuroze kubera urwango bamufitiye bamuziza impano katurore ewana intambara iranatangira hagati y'abafana abafana bisize amarangi katurore bagaruka muri sitade Xavier school niyoboye yinjiye bwa mbere muri sitade St Lawrence ni iya kabiri katurore St Andrews St Andre niyikurikiye bimeze bite abafana bisize amarangi bimeze bite akavuye muri sitade shinkari mari wotara nawe arahageze uwo turamwemerewe ni byose baramuzi ni shinkari ndanagukunda umwana wanjye ndabizi ntabwo yaba uwa mbere n'ubundi aba ari aho yasamye ameze bite shinkari mwana bicara muri sitade barumirwa
furore Shinkar kura kaskos Shinkar Shinkar la de panso Shinkar la de panso Mwana no fatira mwana ya matumbwe mwami we Wamani mwadea school Fatira la kulichiram Sanjay Sharma Ya fatia papa yumi walikuwa na mwana yuri wa mwana na garu wanji Papa yumi we Shinkar la de panso ngawa paritse Shinkar la de panso Katurani Imezabite Shinkar ni marihotara Ageze kuri round ya kabiri sigaye Sanjay ari kudapansa bitikoraho Yagasunira umwana numwe wanje kandi wa mwana w'ikigoryi uzeyumiwe bamwe barasigara Agezeho hagenda intwarane intwari zananiwe Karindwi n'umunani bafatiyeho Ibi ni bisanzwe Abana wagira ngo baranyonga ntaje bafite Bangwe sanse cyangwa Abana bafite amagare wagira ngo sanse Shinkar mari hotara muri kano kanya n'uwa mbere umukurikiye ninde katurabe bese bite Sanjay Sharma ari ku mwanya wa kabiri katururi umwana tutakekaga ko n'uyu mwanya wa kabiri yawugeraho ni umukurikiye ni uri hafi bimeze bite Shinkar Kaskos yakarashika imufana mwana yaje dore iminyongere satira kwa Kaskos yaje ari gusatira Shinkar mari hotara uri kwageza na aksere ruba ni rugangura ni gici inzi yasatiriye asigaye raundi yanyu bakaturore kiramo vitesse igenda nka vewe itari amagare naga bayikoraho kiramo vitesse ramu de pansa baramusize mwana ariko yafotiyo naga ya manika yafotiyo katurore mu de pansa de pansa de pansa yafotiyo mwana katurore mwana yaje mwana wanje papa atangiye gufana ubundi yamucaga amazi papa yamucaga amazi kora kasi kose kose mwana yaje katurore ataramutambuka gitangira kumwitambika atarakinyuraho cya Shinkar kiramwitambika gifite tekinike yo kwitambika abantu Shinkar ratanda nagukunda bakunda umuntu uri hiti twarabamenye ndanagukunda kiramwitambika mwana nawashyiramo izamazi Mwana shiramo fitete za mazi Katurore Katurore Nitu muwambile Shinkar imbere mwana inyuma ya kurichi Mwana wanje papa yatangiye gufana Undi papa uyu mwana yaga emera Farakas kos Shinkar ashyiramo indi fitete nsara mu depansa Indi fitete Kas kos sanju Harabura gato katurore Harabura masegonda Shinkar ko yaga twaye katurore Mwana Vayom Depanza Mucheche mugache Mucheche mugache Mwambiri Witarabayi Muzeri jara na murenzi Nyagasa niwe Jara murenzi muzehe Mwana bafataga nk'ikigoryi gikiraho Yakoze amateka Yakoze amateka Mukuru we byara murenzi aranarira Kirumu na cyacaga amazi Bavuga ati kiraho kirasamye cyabaye cyambere iyo yaparitse atyo babararamani tugenda tumugure jeri buriya ni icyaka ni yangwa hagasi icyaka aba ni abasinzi bagenzi bi byara murinzi wa nano nkeneye byerito papa yararebye biranamuringa papa yararebye ibyishimo biramurengara numirwa umwana aramutunguye hano baje mu bafana dore ishari dododo dupfe kumuha amashyi dupfe kumuha amashyi kandi yazamutse kuri stage y'abantu ubundi njyewe uri kumva ni ndi byose niko banyita akwita nde ni byose akwita nde akwita nde mbabwire mbega nyaga muzibyara murenze ni byose uri byose musa yewe ga byara barenze muze ubu noneho ndabyemeye uyu munsi koko utsinda irushanwa abarindwanya aba yabikoreye umwana yabaye uwa mbere ndi byose barumiwe ka Adeline nako karumiwe twasize umwana twaye irushanwa ndetse na none kano karangira mbaha utundi tw'ubwenge rega nta bidasanzwe mbaha ibintu by'ubwenge imana iba mugisha ndabakunda cyane ciao ciao bye bakitaga George Tawo Iskandari yari rocking ibisanzwe kirabiranya imana ibaho umugisha bye